ubwo rimwe nari nicaye mu mbuga abantu bari gukina ikarita ubwo kuko njyewe naragendaga nananyura no ku kintu cy'igicupa nkagikandagira nkagifata nkagishyira mu gikapu wenda mfitemo ibyahi by'umwana kugira ngo ningera mu rugo ngicane mu mbabura nshyushya amazi rimwe natetse amazi nyashyiramo umunyu njyewe ubwo nagize ngo amazi garimo umunyu ntacyo yatwara umwana yego twari tumaze icyumweru tudateka ya mazi nyamuhaye mbona umwana nijoro agiye gupfa wafashe amazi ushyiramo umunyu mumaze icyumweru mudateka kugira ngo urebe ko mwarya njye nagize ngo ubwo biraryoha hari bwo ntumbaze ibyo natekere wagize ngo amazi n'umunyu birahinduka ibyo kurya Emma njye nageze n'igihe ngeze kwa muganga igifu kirandembya mba mu bitaro iminsi ine ntagira umurwaza yego ako ngiye kubona mbona Imana icinzira habonetse umuntu w'umurwaza uturutse mu gasozi utari no mu muryango utari no witorero abari buza kundwaza nuko ubwo rero namaze gutaha banyohereje ikibogora ngeze mu rugo nza kwegera umushumba arambwira ati noneho niba ugiye kugenda reka nzarebe ukuntu nagushakira itike izakujyana ariko abadogiteri bo banyoherezayo bumva ko ariko nka gutya turi kumukambwe ati Savoro ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana nkabyikiriza nkanitegura nkafata na Bibiliya nahaguruka ngiye kurambura Bibiliya ngo mvuge ijambo ry'Imana ubwo narangiza naba ntangiye nko kugira gutya nkumva ijwi rimbwiye ngo bari gutekereza ko nabyaye ikinyendaro bari kwibaza ngo mbese agiye kutwigisha iki ubwo narangiza icyo nakoraga nitwa BKM wa Yesu ibiganiro byacu nakagaruka nkuko musanzwe mubimenyereye iki kiganiro kiri kuri Evangelize Romande TV muri aka kanya tuzanye uyu mubyeyi kugira ngo tuganire turi mu karere ka Rubavu ni burengerazuba bw'u Rwanda niho tugiye gukora kino kiganiro uyu muntu afite inkuru y'ubuzima bwe ishaririye pe yahuye na byinshi amaso yabonye byinshi Mana yanjye amatwi yumva byinshi yahuye na byinshi ariko muri byose afite ishimwe rikomeye by'Imana yakoze ku buzima bwe atatekerezaga niyo mpamvu tumuzanye rero kugira ngo tuze tuganira uratangira wibwira abadakurikiye mama uraho neza kandi urakomeye muraho neza urasa neza sa murakoze kubera Imana cyane rwose naniyo Rubavu rero ndabona muzi kwambara neza nk'abasirimu rwose kubera Imana byose niyo tubikesha hano saha ahantu haheze icy'ubungubu nanga hari wowe kandi wavuye Mahoko sibyo kandi Mahoko ngo rirarema buri munsi nta kibazo cyaho ariko ngo n'abantu birubavu ari ukuntu banyaruka bakazi Mahoko gushaka imari hariya haba hari ibintu byose nta kibazo aha ni amazina ninde amazina ni Nyirabaziruwiha Savroniya Baziruwiha Savroniya iyo zina ko numva ari iry'ikinyejana Nyirabaziruwiha ndarivuze niryo cyura rishoboye nawe urakoze cyane aha uratangira usenga Imana rero kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu tubwira abantu insanganyamatsiko y'icyo tugiye kuvugaho reka tumanze twiragize Imana yego witeka Mana yacu Imana ikomeye Imana ifite ubutware n'imbaraga turagushimira uburinzi bwawe bukomeye bwabanye natwe guhera umuntu akivuka kugeza kuri uyu munsi duhagaze turi bazima ishimwe n'iryawe reka rero ubwo twemereye uyu mwanya muri uyu mugoroba tukaba turi aha hantu aha i Rubavu tugira ngo tuganire tuvuge neza yawe tuvuge gukomera kwawe reka tukwingingire kugira ngo abatwumva bose badutegeye amatwi aho bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye abazumva izi nkuru bazabashe gukomera kandi bihangane kubera ko tuzi ko hirya yo kubabara hari umunezero ngaho ngwino ubane natwe uyu mwanya wose turawukuragije iyi gahunda tuyishyize imbere yawe tuze kuyisoza turi mu butware bwawe tubyambaje mu izina rya Yesu rifite ubutware amen urakoze kudusengera neza uyu mubyeyi tugiye kuganira ni mama ne mama Nshuti Nshuti wamusize mu rugo ameze neza se nta kibazo arahara Nshuti afite imyaka ingahe niwe w'imfura niwe mfite wenyine aharya ubwo nabyo biri mu buhamya reka dutangire inkuru y'ubuzima bwawe tuyihere mama Nshuti ni muntu ki mama Nshuti yavutse hehe yavutse gute yakuze gute ni ibiki amaso ye yabonye ishimwe agenda n'uyu munsi ni irihe ibyo byose ugiye kubirambura nyine mu gihe twihaye
maze abantu b'Imana barusheho gukomezwa n'inkuru yawe. Murakoze cyane. Yego. Navuga ngo njyewe Savroniya wicaye hano muri aya masaha, ibyo ngiye kuvuga no kugira ngo abazadukurikira bari hirya no hino baba baraciye mu buzima nk'ubwo ndimo, nabo bakumva inkuru zanjye bazabashe kwihangana. Yego. Kuko ntabwo ibi tubivuga kugira ngo twishimishe, ahubwo tuba tugira ngo n'ubundi duhumurize n'abandi bari mu rugendo nk'urwacu. Yego. Nk'uko nabibwiye, njyewe Savroniya navutse mu muryango mfite data na mama, ariko ubundi inaha mpari kubwo kuhacumbika, ntabwo ari ku ivuko. Kavukire ni mu karere ka Rutsiro, murenge wa Kigeyo, kagari ka Nkora. Yego. Nkaba narakuze nderwa na papa na mama, ngeze mu myaka 8-9 mbura papa, maze kubura papa nsigarana na mama. Nibutse hari 8-9 niho papa yapfuye. Amaze gukurwa mu mubiri mama araturera. Yego. Mama amaze guturera, dusigara mu muryango bisa nkaho ari nkatwe mfubyi zirimo, abandi bose baba bafite ababyeyi babo. Ubwo mama mwuko kuturera rero guhera 8-9 yagize ibibazo birebire mu miryango. Yego. Imiryango iramwanga, iramusereza cyane. Bamuhora iki? Kuko yari nge mwana mukuru, mama yarakiri mutoya. Twari turi abana 4, umwe aza gupfa asigara 3. Ubwo bakabona ko mama ashobora kuzabyariramwe abandi bana, bikaba ikibazo. Yego. Batangira kumusereza kugira ngo bamwirukane. Cyane nabonaga ibyo bamuzizaga yari imitungo. Yego. Kubera ko buryo umugabo amaze gupfa, imiryango yisigaye iba yumva yanyaga nka za mfubyi cyangwa se bamupfakaza imitungo kugira ngo babyigarurire. Yego. Ubwo natwe niko byatubereye. Ubwo mama agerageza kuturera muri iyo myaka mbese guhera 8-9, ariko nje nkabona n'urugamba rurerure, imiryango imufata nabi. Mbese mbona mama nawe atangiye kuba mu mihangayiko y'ubuzima bukomeye bw'ubupfakazi. Yego. Ariko turera kandi imiryango idashaka ko yaturera. Icyo bashakaga ko ari kugira ngo agende, ngo namara kugenda bo baturere, imitungo bashaka bazayibone. Ubwo rero mama yarihanganya araturera. 9-4 mama aza kuduta mu nzu, aradusiga aragenda. Ndibuka ko atujugunya mu nzu, njyewe nagize ngo wenda afite ahantu yagiye ararara yagaruke, mbona iminsi ishize ari ibiri atagera mu rugo. Nyuma yaho nza kumva inkuru ngo yashatse undi mugabo. Bakimara kubimbwira natekereje ubuzima ngiye gusigaramo, ndi kurera abana yaransigiye, ari ngiye mukuru, kuko mama yajyaga avuga ngo navutse ndi umwana wa 6, ngo ariko abambanjirije ntibabayeho, ngo noneho nza kwisanga ari ngiye mwana mukuru. Yego. Ubwo abo yansigiye rero bari abana b'abahungu 2, kuko umwe yarapfuye, harimo umwe ufite uburwayi na n'isaha aracyabufite, abumaranye imyaka 38. Ko numva ari wa murwayi ku kidendezi. Ni umurwayi nyine, ubwo bisaba kwitaho ahantu ari. Ubwo nanjye aho ndi mu bushobozi buke mba mfite, nkora nzi ko ndiyitaho kandi nawe nkamumenya. Ubwo ibinaniye ni ukubiragiza Imana. Ubwo Imana nayo ifite uko igenda ikoresha n'abandi, ubizi ukuntu imubeshaho, kuko nta kintu akora abategereje ko ari twe tumuhereza. Ubwo se arwaye iki mama niba atari ibanga? Bo baravuze ngo ni igicuri, twaravuje byaranze. Ubwo muri make Imana nizi kwizabigenza. Ahora yicaye ahantu hamwe se? Nta kintu akora, kuko agiye gukora yakwikubita hasi, tugatekeza ko ashobora nko kugwa ahantu habi agahita apfa. Yesu mwana. Ubwo twaramubwiye ngo ajye yicara, mu bushobozi buke tuzabona Imana n'igiducira inzira tuzatumwitaho. Yego. Ubwo rero mama yagiye gutyo 9-4 bakimara kumbwira ngo yagiye gushaka. Nagize ihungabana rikomeye. Yego. Ndangije ndavuga ngiye kwiyahura. Yego. Ndagenda ngeze mu nzira, ndi kureba ikivaho kiri nkaho nakakigiyemo. Nibuka ko hari ibyo ntatunganije, ngaruka ngiye kubwira abo bana ngo ndagiye ntimukanshake, ngiye kwiyahura. Ubwo naraje ngeze mu rugo, hari ahantu nicaye, maze kuhicara nibaza ku buzima, ndarira, ndangije ndatuza. Yego. Ariko icyo gihe mama agenda narasengaga,
kuko natangiye ibintu byo gusenga. Papa akimara gupfa ninjiye mu bintu byo gusenga cyane. Yego. Nubwo imiryango yatwangaga nyogokuru yari umwadeperi, agiye kubona nagiye kuba umushyitsi abasengera. Yego. Kera adeperi ntabwo ariko bayitaga, ubwo babitaga abasorodowazi. Kugira ngo umenye ko banatangiye amateraniro, hari akantu k'akagoma bavuzaga, wowe ukamenya ko wakerewe ukajya gusenga. Yego. Ubwo nagezeyo nyogokuru abonye ninjiye mu rusengero atangira kunkunda, ariko ngiye sinibagirwa ibintu badukorera. Yego. Nuko nkajya njya gusenga, nuko nanajyana na mama guhinga, kandegera abantu ngo nagiye mu madini, bikaba ikibazo. Uwo musaza yakundaga kubibwira akavuga ati rero uyu mwana aracyari muto mureke, ubundi ngo hari ukuntu abana bakurikira ingoma zo mu rusengero n'indirimbo, ubwo nabihaga azagaruka. Naho rero ibyo iwacu babikoraga bazi ngo ni umugambi wabo, ariko ari umugambi w'Imana. C'est ça. Noneho njye nkigera no mu itorero, nari umwana ukubagana cyane, umwana bujya y'imyaka 8-9 nta bwenge baramenya, nkagenda nkasakurisha abandi bana bari mu ishuri ryo ku cyumweru turi nko kwiga. Ubwo barangije baravuga bati uyu mukobwa niwe tuzagira umuyobozi w'abana, niho tazongera gusakuza. Ubundi ugiye guhima abanyeshuri wa wundi usakuza niwe ugira shefu. Yego. Ubwo nange niko byagenze, naho kumbi n'umugambi w'Imana. Nje natangiranye icyo gihe nitwa undi umuyobozi w'abana, ahubwo biza kumviramo umugambi muremure, biza gukura kubera ko yari Imana yabiteguye. Basi. Ubwo rero mama akimara kudusiga yagiye niga umubatizo mu buryo bw'ibanga atazi. Akimara kudusiga 94, ndatekereza ko yagiye ari mu kwezi kwa 7. Ubwo nje nahise mbatizwa ku mugaragaro, ntiyanabimenya. Ubwo cyakoze bahita banagenda nabo ngo barahunga bajya muri Kongo. Bagezeyo inkuru zitugeraho ko mama yapfuye, ubwo gucya yarapfuye ariko ntabwo twamushyinguye. Yego. Abamushyinguye nibo banzaniye inkuru ko yapfuye. Ubwo birangira gutyo, turatuza turavuga ngo nuko Imana yabishatse. Yego. Ubwo nahise rero ntangira gusenga, ngira Imana ni Imana wavuze kuri se w'imfubyi. Ubwo aho ngeze n'urugamba rukomeye. Imiryango kubera ko yari ibonye ko mama agiye, baravuze bati aba bana noneho turababonye, imitungo dukeneye turayibona. Yego, baraprofisi. Ni njyewe bahize, kuko baravuze ngo batujyane baturere twari bato. Turanga, ndavuga n'abantu batumye mama tujugunya mu nzu akagenda, none akabageze iyo agiye akapfirayo, ntabwo ari twe bazarera, ahubwo natwe bashaka kutwica nabi. Yego. Nahise nishyira mu bintu by'Imana, itorero baramfasha, baranyegera, bamba hafi, bambera ababyeyi, bambera umuryango, bamenye ibyanjye, baranshyigikira, mbese baransigasira, bakaza bakampingira, bakaza mbese bagakora ibintu byose byo mu rugo bakamfasha. Ubwo nanjye ntangira kumva ko mfite umuryango cyane. Burya iyo ugeze mu itorero ufite ikibazo, ukabona abanyetora barakwiyegereje, uhita wumva ko ubonye umuryango mugari, kandi ni nako biba bimeze. Nuba ahantu hose ndi, nubwo nta babyeyi, nubwo n'imiryango mbona ntayo, ariko mba numva ko abo ndimo bambereye umuryango ukomeye. Ubwo rero nanjye nabayeho muri ubwo buzima mu itorero, mbese mbaho nkora umurimo w'Imana. Uko ngenda nkura, Imana igenda inyagura mu buryo bw'umwuka. Ubwo ntangira kugira inshingano, maze kubatizwa batangiye kujya bama inshingano. Ubwo kuko ubundi 94 niho nabatijwe, nibwo nabatijwe. Ubwo ntangira kujya ngira inshingano zoroheje mu itorero. Uko ndi gukura bigenda bizamuka, kugeza igihe nageze ku rwego rwo kugira ngo nanjye noneho mbe umuntu ushyitse mu itorero, inshingano zigaragara zose nzinjiramo. Kuko icyambere nari umuyobozi w'abana, nkaba umuyobozi w'abakobwa, nkaba umuyobozi w'abaririmbyi mu rwego ku mudugudu, nkaba visi perezida w'abaririmbyi mu rwego rwa paruwasi, nkaba intumwa y'umudugudu, mbese n'ibindi byo nabaga nshoboye gukora nkabikora. Urumva inshingano zose mu itorero nabaga nzihagazemo. Yego. Nuko mbikora neza, Imana iragenda imigikundiro, abantu barankunda. Noneho aho ngeze abantu bakumva ngo uriya mwana ni imfubyi, ngo ariko yita kuri bagenzi be yasigaranye nabo, bakankundira icyo ngicyo cyane. Bakavuga ati umwana azi ubwenge, abantu mbese bakansayidira mu buryo bw'ibitekerezo no mu buryo bufatika. Ubwo ndagenda babana ndabarera, mbona batangiye kwegera hejuru. Yego. Ubwo noneho rero ntangiye kumenya ubwenge, haza umuntu w'umwigisha, ndabyibuka twaraye mu masengesho ya gurupe, arigisha, atanga agatekerezo k'umwana w'umukobwa wari imfubyi,
aba mu rugo wenyine. Noneho ngo uwo mukobwa ajya gusenga amasengesho yo kuraramo, ageze mu nzira ngo yumva ijwi riramubwiye ngo subira mu rugo. Umukobwa yumviye iryo jwi asubira mu rugo, ageze ku muryango w'urugi asanga hari umujura. Noneho ngo wa mujura yahise yihanira aho ngaho, ngo yumva ijwi riramubwiye ngo icyo nashakaga ni iki ngiki, ngo rusubire gusenga. Ubwo ndangije uwo muntu ariyigisha arahugura, amaze gutanga ku gatekerezo aba aravuze ngo umuntu w'imfubyi yakagombye kumenya ko Imana imukunda. Noneho abivuze numva ni njyewe urimo, kandi koko ni njye yabwiraga, kuko yari gurupe y'abantu nka bangahe, ubwo ni njye wari urimo umwana w'umukobwa. Nuko ndavuga nti Imana ni njyewe uri kubwira. Icyo gihe rero ako gatekerezo kaza ni ari kwigisha ibintu, mbese byageze igihe mbonye ko nari muto, ibintu bari badusigiye nkajya ndagenda nkabibitsa imiryango. None imiryango yitangira kudukunda, ngira ngo kuko nari ndi kubiyegereza, Bibiliya ivuga ngo dukunda abanzi bacu, ntangira kumva ko ntaba umukirisitu ngo ngire umwanzi. Nsaba Imana kugira ngo impe gukunda umuryango. Ubwo kuko nabonaga nta kindi cyerekezo, nagerageje kwihuza nabo, ubwo mbona biremeye. Ubwo ibyo dubona tudashoboye kubika muzo tukabibabitsa, naho kumbi bakadukunda tutazi ko ari ibyacu barimo bakoresha. Ubwo rero n'icyo gihe rero nibwo namaze kumva ibyo bintu. Urabona ko itorero ADPR hari ukuntu bakenera icya 10, amazimano, ese n'utundi dufaranga tw'impande, n'amatorero yandi yose arabikenera. Naho amafaranga nayabitsaga data wacu ngo bose none aya mafaranga ko nyabitsa, nzajya kumubwira ngo nama amafaranga nayo icya 10, umuntu udasenga wamubwira icya 10 aza ari ibiki. Ubwo ntangira kuyakuraho nkayibikira, mbona bitangiye kuba ibibazo, ariko ndatuza nabwo birarangira. Ubwo nikorera umurimo w'Imana, ndagenda ndakomera. Ubwo mbese Imana iramfasha mu ubwo bufubyi, mbona Imana itangiye kujya igenda ikora imirimo n'ibitangaza. Nuko ubwo rero muko kubaho ndi wa muntu uri kugenda ugira inshingano mu itorero, ndakomera, ndamamara. Burya iyo nutangira kumva ko utangiye gukomera no kwamamara, uzamenye ngo no kugwa biregereje nutaba amaso. Dusenga cyane. Buriya hari ukuntu umuntu w'umukristo ajyageramo akirara, akavuga ati nge ndi umuririmbyi, nkorera Imana, ndasenga, nta kibazo, mfite inshingano, ariko muri abantu bari kunkunda. Niwumva abantu bari kugushima, yego, menya ngo Bibiliya iravuga ngo ubwibone bubanziriza kugwa. Nukuvuga ngo ibyo ngibyo bizana, utabaye maso bizana no kugwa. Nanjye rero nageze igihe numva ko ngeze mu rwego rukomeye, buryo kubura umwana w'umukobwa ufite inshingano zingana gutyo mu itorero, buryo bukomeye. Noneho nk'icyo gihe twabaga dufite ibitane by'abaririmbyi, umuntu bihagarariye, twaragendaga tukamara nk'icyumweru turi mu rugendo rw'ivugabutumwa ry'abaririmbyi, nta kuvuga ngo uri mu rugo. Ugenda niba uyu munsi mwaraye ku torero runaka, ejo mugacumbura gutyo mugakomeza mukagenda. Nahagarira imbere y'abaririmbyi ndi kuyobora igiterane, nkumva ni ibintu nanjye nkumva ko hari ikimana iri kungira cyo, kandi koko niko byanabaga bimeze. Noneho njyewe ubwanjye nabaga afite impano yo kuririmba. Buriya nateraga ikorasi turi kuririmba, abantu bakaza bakihana. Njya nibuka rimwe turi ahantu twakoze igiterane ahantu ku musozi w'ahantu runaka, kuko kera habaga ivugabutumwa ryo ibitane byo ku misozi. Noneho hari ikorasi nateye ivuga ngo tangira none ube intama y'Imana, ubagwe mu mukumbi w'Imana. Iyo korasi narayiteye nanjye ubwange umwuka, kandi pe ADPR cyo ntabwo umwuka twari tuzi byari byo, ariko nanjye imbaraga zamarutse ntabwo nzaho zavuye, nkajya mbona imbaraga zinjemo, mfashe mikoro rwose nkaririmba, nkabona imbaraga ziraje, ndatitiye, nkanjye nkibaza se ibintu bimbayeho ni ibiki. Nagiye kubona mbona umuntu w'umugabo araje, ahita apfukama mu iryo teraniro ngo nje kwihana. Ngo narindi gusakara wese, ndi hejuru ya wese, ngo uyu mukobwa atera ikorasi, ngo ngiye kumva, numva sinzi ibintu bifashe, ngo numva ngiye guhubuka, ngo mitanururuka, ndavaho nange nje gukizwa. Ndakubwiye ngo uwo mugabo yahise akizwa, ahita akorera Imana, bumudiakoni aragenda nawe arakomera. Uretse ko buno nabonye asa nk'uwasubiye inyuma muri iyi minsi, nabonye nsanga yarasubiye inyuma. Ariko mu icyo gihe yari yarihanye pe, ubona ari umuntu uje gukorera Imana.
ubwo rero nanjye mbese aho ndi turi kuririmba abantu bakavuga ati uriya mukobwa azi kuririmba, twaba twagiye mu bitane bya paruwasi bakavuga bati uriya mukobwa asigare, bakanyakira nkarya nkanezerwa nkataha, nuko numva ko nkomeye. Abantu bose bibaza ngo uriya mukobwa ni muntu ki. Ubwo rero muri ibyo bihe niyo mpamvu iyo ngeze aha hantu kuri iyi ngingo buriya mpita nibaza ibintu byinshi. Ariyo mpamvu mfite intego y'ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ba mbere ibice byaho 10. Urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto ibice 10. Niyo ntego y'ubuhamya bwanjye aha kuri iki gice. Ijambo rivuga ngo Abakorinto ba mbere ibice 10, hari ijambo rivuga ngo nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Yego. Iri jambo ry'Imana riri mu ntego y'ubuhamya bwanjye kuri iki gice, kubera ko buri ubuhamya bwanjye bufite ibice bigera muri 2. Buri iki gice cya mbere cy'ubuzima naciyemo, aha ngeze nkaba ndi kubwira abantu ngo uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Yego. Ariho ndi kubahereza intego y'iri jambo. Buriya nanjye muko kwizera ko ndirimbira Imana nkaba maze kwamamara, abantu bose bumva ko uriya mukobwa akomeye, ari umuntu mbese uririmba byose bikagenda neza, agakora inshingano neza, mbese nimaze kubi nange nabona narabaye icyamamare. Ubwo aho hantu niho iri jambo ry'Imana nagize kuritekerezaho, ku buryo byageze n'igihe mugene narasubiye inyuma nkumva ijwi rimbwira ngo iri jambo uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa ariryo rizaba intego y'ubuhamya uzatanga. Kubera ko hari igihe umuntu abaho akumva ko akomeye, waririmba bikemera, wabwiriza bigakunda, abantu bose bakagutega amatwi bagakoma amashyi, wahanura abantu bose bakavuga bati dore niwe muhanuzi. Burya ibyo byose menya ngo niba utabaye maso ngo wirinde no kugwa guherekeje ibyo byose. Ariyo mpamvu ndi kubwira abantu ngo uwibwira ko ahagaze akaba ari kuririmba neza none, akaba ari guhanura neza none, akabwiriza neza none, amenye ngo ejo Satani yamugusha. Burya na Dawidi yari afite imbaraga nyinshi, ariko igihe cyarageze aza gusubira inyuma. Yego. Bivuga ngo umuntu wese wibwira ko ahagaze, Satani yamwegera, ahubwo icyo asabwa no kwirinda no gusenga Imana igakomeza kumuba hafi. Yego. Nanjye rero mwuko kubaho numva ko namamaye nta kibazo nkomeye, haje kugera igihe haza gutera ngo inzara, ariko iyo nzara iza kubaho hari imishinga yari yaje ishaka gutanga akazi. Yego. Ariko mu by'ukuri ngiye ntako kazi sinagashakaga kuko narasengaga, ariko iyo Satani ari kugushaka ntago yabura hacisha kandi akakubona. Yego. Hari umuntu uvuga ngo mbese Satani yanshoboza iki? Satani yagushobora pe, nta muntu atashobora, ahubwo no gusaba imbaraga za buri munsi tukamonesha. Yego. Nanjye rero haje imirimo y'akazi, icyo gihe yari imishinga ya peniyari yo gutanga amakano mu baturage kugira ngo babegereze amazi. Nanjye nza guhabwa akazi, ako kazi njya kugakora, ntangira mbona ari ibintu bisuzuguritse, ariko byaje kurangira nurijwe mu ntera muri ako kazi. Mu gihe rero nari ndi muri ako kazi, njyewe numvaga ko ari ibisubizo byanjye, nkavuga ni Imana iranshubije, yabonye yuko nababaye kenshi, narize kenshi. Yego. None incira inzira kugira ngo mbeho, kandi koko ni nako byari biri, ahubwo nuko njyewe ntabaye maso ngo nirinde. Rya jambo rero rinsohoraho, uwibwira ko ahagaze. Ubwo noneho nje muri ako kazi naragakoze, bigera igihe kubera gukora neza, kuko nari nshinjwe ibintu byamagaze, ibikoresho byose aho byabaga biri ni njyewe wabaga ndi kuhacunga, kandi nanatangiye njya gukoranya akabyizi, birangira banzamuye mu ntera kubera uburyo kinari babonaga ndi inyangamugayo yo kuba nabaho ngaho. Ubwo bashyira ahantu hagutse kugira ngo bakorera ibyo ngibyo. Yego. Ubwo mu gihe nari mbigezemo hagati haboneka indi mishinga yo kwimura abaturage ku nkengero z'ikivu. Naho baranshimira, barambwira bati naho tuzaguha akazi, kakangenewe umuntu wize wabuze wafite diplome ariko wabuze akazi. Ubwo biba ngombwa ko nanjye kubera gukora neza barahanjyana. Nubwo ntanagize amahirwe yo kwiga, ariko ako kazi barakama. Yego. Nge naragakoze,
maze kugakora ubwo nkakoresha aho ku migezi nkajya no gukoresha aho ngaho ku nkengero z'ikivo ubwo ibyo byose ndabikora cyakoze pe nabikoze nk'umukirisitu nta bintu byabo nariganya ariko ngiye Satani afite ahantu azantegera nge nkumva ko nirinze kwiba iby'abandi ariko Satani afite ahantu azantegera yego ubwo rero ya mirimo byageze hagati nza guhura n'uburwayi bukomeye bw'igifu ariko icyo gifu nari nasanzwe nkirwara na mbere hose ntaragera mu kazi ku buryo hari n'igihe cyari cyageze inama y'abadiyakoni iraterana baza mu rugo bateranya imiryango barababwira ati uyu mwana yahuye n'ibibazo ari muto arwaye igifu kandi kigiye kuzamwica noneho kugira ngo apfe nabi ise yasize imitungo reka mufate mu mitungo babasigiye mugurishe mu muvuzi barabyemera ariko bamaze kugenda barabihindura nk'uko kubihindura rero ngiye nahise mbona ako kazi ahubwo amafaranga nabonye mw'ako kazi niyo yamvuje ko ndibuka ko nagize ikibazo cy'igifu birankomerera ndi mu kazi ndatangira ndivuza biranga bigerigengeze kwa dogiteri banyohereza ikibogora kujya kumbaga ubwo mu gihe nari ntashye ngiye kwitegura ngo nzajye ikibogora nibwo Imana yaje kumfasha ahubwo cya gifu kiza gukira gusa n'itakinkiza byari ibibazo bikomeye kuko ngewe nabaga nanasabye n'uruhusa muri korari ngo bamperekeze bakambira ngo baramu umuntu natuma ku muntu bampaye nkabona aranze ntabase kuki banyimye umuntu wo kumperekeza bimeze uti nuko ubwo naho kumbi byabaga ari ishari bati yarakize ko nabaga ari mwako kazi niyijyana nge nageze n'igihe ngeze kwa muganga igifu kirandembya mba mu bitaro iminsi ine ntagira umurwaza ako ngiye kubona mbona Imana icinzira habonetse umuntu w'umurwaza uturutse mu gasozi utari no mu muryango utari no witorero abari buza kundwaza nuko ubwo rero namaze gutaha banyohereje ikibogora ngeze mu rugo nza kwegera umushumba arambwira ati noneho niba ugiye kugenda reka nzarebe ukuntu nagushakira itike izakujyana ariko abadogiteri bo banyoherezayo bumva ko ntazagerayo bakambwira ati se none uyu mwana ko yabaye hano nta umusura ntiyagemuriwe ntiyagwajijwe byabaye ibibazo none azitabwaho nandi barambwira bati rero turasenga bari n'abakongomani tugiye kugufasha gusenga wanze ko tukujyana ngo tukubana amezi 3 kuko bifuzaga kunjyana ngo bamarana amezi 3 kuko babonaga igifu cyange cyaratewe n'ibibazo icyambere baravugaga ngo icyanteye igifu nuko nabaye imfubyi ndi muto ntagira ubuzima bwo gukurikirana urugo ndi umwana ntagira umuryango unshyigikira ntagira umuntu wangira inama kuko nanakubitiyemo n'umutima ibaze kurwara igifu umwana kwarwara n'umutima basanga ibyo byose ari uko nabaye n'ibyo bibazo nta muntu urukumba hafi barambwira ngo kugira uzagikire uzave mu muryango urimo utandukane n'abo bantu rera urebe ahantu bugiye turebe noneho barambwira ngo bagiye kunjyana bamarana amezi 3 mu ngo zabo ngo amezi 3 azarangira bamaze kumenya igisubizo yego ubwo naranze cyakoze ngerageza gutaha ndatuza baranansengera pe bari abantu ubona mbese basenga nuko ubwo itariki nari kugenda kuko bampaye transfer yo kunjyana ndi kwitegura ubwo nibwo umushumba yaje mbese ndamubwira ntiri ku mushumba nubwo bimeze bitya n'abadogiteri icyo kibazo bakinganije bambaze se ko tukuvura ntukire biterwa n'iki yego nza kubabwira ko iyo ngeze mu rugo mpura n'intambara zikomeye kandi kirazira niba umuntu arwaye igifu uzi ko akirwaye n'umutima wirinde kumubwira ijambo riramubabaza ngo rimukorometse nuko none nageraga mu rugo bakambwira ngo ninda ngo biranagiye gukuramo kwa muganga ngo nta muntu warwara igifu ngo kimujyane kwa dogiteri ngo mbese ngo iyo bari kunyohereza ngo ni igifu gusa nuko ubwo no byangeraho nkababara ubwo umutima niho wazamukiye nuko ubwo ndangije ndatuza kandi izo ntambana ziterwaga n'abaririmbyi twakoranaga umurimo noneho rero abadogiteri banganirije mbabwira ikibazo mfite barambwira ngo ningende mfate inshuti zose mfite nzishyire ku ruhande nongere shaka izindi nshuti bundi bushya kuko impamvu babintegetse bambwiye ko iyo ufite ikibazo nk'icyo umuntu akaza akakubwira ngo runaka yavuze iri jambo usigara uritekerezaho umutima ukazamuka n'igifu kigahaguruka yego niko byagenze inshuti nazivuyeho ntangira gushaka inshuti zizampumuriza ubwo mbiganiriza umushumba arangije arambwira ati rero uri umwana wanjye aho kugira ngo upfe nabi reka ngenza aza kugikemura yaje ku itorero aza atunguye
nta muntu yabibwiye ariko njye mbizi. Ahageze ateranya inama y'abadiyakoni, ubwo arababwira ati se ko uyu mwana yagize ikibazo akajya mu bitaro, ntimumurwaze ntimunamugemurire, mukaba mwuri kumuzanaho intambara, bimeze bite? Nuko arangije arambwira ati rero njyewe icyo nakwanzura, kuririmba ntabwo aribyo bizajyana umuntu mu ijuru gusa. Nuba no mu bakirisitu ukubahiriza inshingano zawe uko bikwiriye, uzajya mu ijuru. None niba dogiteri yaragutegetse ko ugomba kuva mu bantu baguteza ibyo bibazo, basohokemo wicare mu bakirisitu. Yego. Ndangije yasize nyicaje mu bakirisitu, ndangije korari nyisohokamo, arambwira ati wowe turize wibere hano. Ubwo nabaye aho ngaho, umunsi navuye muri bo igifu cyatangiye gukira. Yego. Kuko nta hantu nagombaga guhurira n'umuntu ngo ambwire ngo runaka yakuvuze. Yego. Ahubwo batangiye kujya buri wese agenda ukwe n'undi ukwe, nanjye nisigarira ntuje. Yego. Ubwo rero muko gutangira gukira igifu, ubwo mu kazi barampamagaye, barambwira ati se none niba urukoroherwa wagarutse mu kazi. Ndangije ndababwira nti rero ntabwo nzagaruka mu kazi kuko iminsi maze nicaye ni myinshi, ahubwo ibikoresho byanyu byose nzaza kubibamurikira, ubwo turangizanye nta kibazo. Yego. Ubwo mbaha imfunguzo zabo, mbamurika ibyabo, ndangije akazi ndagasezera kuko n'ubundi n'imirimo yari isa nkaho iri kugabanuka. Ubwo ndicara ndatuza, igifu gitangira gukira. Noneho rero baravuga bati tugiye gushaka ishimwe tuzahereza uyu mukobwa kuko yakoze neza. Yego. Ishimwe bampaye rero byari ryo kuvuga ngo banyohereze kwiga imashini, nige kudoda. Barambwira ngo ningende ngiye gushaka aho niga imashini bazanyishyurira. Yego. Ubwo nahise mbitegura njya kwiga imashini. Ubwo barambwira ngo bazanyishyurira, cyakoze bampa ay'ukwezi kwa mbere kuko nagombaga kwiga amezi 6 nkishyura 60,000. Yego. Bampereza 10,000 bya mbere by'ukwezi kumwe. Nyuma y'uko kwezi mbona nta nandi bampaye, ntangira kwirwariza. Ubwo noneho ngiye kwinjira mu ntego nyamukuru ya rya jambo twasomye mu Bakorinto rivuga ngo uyibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Yego. Ubwo bivuga ngo ahangaha ngeze navuga ko ari mu gice cya 2 cy'ubuhamya. Yego. Ni igice cya 2 cy'ubuhamya. Aha niho harimo ubuhamya bukomeye kuri njyewe. Mbese nabwira umuntu wese usenga witwa ngo ni umukirisitu, witwa mbese uko ukuri niba uvuga ngo usenga Imana, aha niho harimo ubuhamya bukomeye cyane. Yego. Nshaka kubwira abantu muri iyi minsi. Njyewe banyohereje kwiga iyo mashini, ngezeyo ndayiga, ngeze igihe cyo kuba nayirangiza, ariho nababwiye ngo wibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Yego. Nta Satani atagusanga, nta atagushyira mu gihe cyose utirinze. Niho naje kurangiza ya mashini nge ntwite, kandi ndanyitewe n'umuntu wanyohereje kwiga iyo mashini. Ndangije ndavuga yari umwizerwa. Oya, yari umupagani, ntabwo yasengaga. Yari nawe muyobozi wanjye muri ibyo byose nakoraga. Niwe wari umpagarariye mu kazi ko nakoraga. Yego. Nuko ari ibyo bya peniyari, ari n'ibyo byo kwimura abaturage ku nkengero z'ikivo, aho hose niwe wari wagiye ahanshyirisha. Yego. Nuko ubwo rero byarangiye ngewe mva mu kurangiza kwiga ntwite. Ndangije buriya niba hari ikintu kibi kibaho kuba warakoreye Imana ukaza gusubira inyuma. Yego. Buriya ni ikibazo gikomeye. Ariyo mpamvu amahirwe ab'iyi minsi dufite, hari uburyo usenga Imana ukayiragiza ibyo urimo ukora, yarangiza ikakuburira, akakubwira ati mwana wanjye nutitonda hariya hari umutego, ukaba wamenya ukuntu wirinda. Yego. Ariko twebwe icyo gihe nta buhanuzi bwanabagaho no kumva ngo Imana yavuze, ntabyo twari tuzi. Ubundi twe twarasengaga tukizera ko Imana yatwumvise, tukizera ijambo ryo muri Bibiliya. Yego. Nuko ubwo njye nkimara kubona ntwise, naratashye njya mu rugo. Ubwo nari nandangije no kwiga amashuri y'imashini, nyasezeye nyarangije. Ngeze mu rugo ndavuga none ko mbona ntwite, none wanshakishiriza ukuntu nabona imashini. Nuko nibwo yambwiye ati rero aho kugira ngo ubyarire n'aha ngaha, bya mbere ibibazo ndi umuyobozi bakamfunga, ahubwo shobora ureba aho ujya, njye nugerayo nzagufasha. Yego. Ubwo niko naje aho ndi ubu mpari, ariyo nzira byaciyemo kugira ngo mve iwacu ngere aho ndi ubu ngubu. Yego.
ubwo naraje mfata ibikoresho byo nari mfite, naragiye ngura byo kwifashisha ndi kudoda. Yego. Ariko imashini yo ntayo nari mfite, ariko hari tundi dukoresho nabaga naragiye nifashisha. Ndaza mpageze cyakora kanyuriza udufaranga duke two kugira ngo wenda tumfashe, naho wenda byari kugira ngo muve mu maso njye niko navuga. Birumvikana. Ko njye namaze kugeraho ndi mpamaze amezi 2 ndabyara. Ubwo cyakora ko imbaraga ze zingana, aramfashaho gakeya. Umwana amaze kugeza ku mwaka n'igice ntabwo yongeye kumfasha. Ubwo ndangije bimbera urugamba rurerure, ubuzima burancanga. Icyambere gusenga byavuyeho, kuko buriya iyo wakoze icyaha utangira gutinya n'abantu. Yego. Nje nta muntu wabaguza ahantu ndi, kuko naragiye nsa nkaho ntorotse no gusenga, nkumva mbese ntabyo nashobora. Nanajyayo nkajya ariko numva amaganya ari menshi. Ntangira urugendo rwo kurera umwana nta muntu ufite uri kumumfasha. Abantu baho bari bakumva ko wenda uwanteye inda ari kumfasha, kandi nta kintu ari kumfasha. C'est ça. Ubwo umwana aratangira ararwara, bakamuroga bakagira ute, buri munsi akarwara. Ubwo Imana yo ni Imana. Yego. Njyaho ndi nkavuga se none nzahera hehe njya mu nzu y'Imana ngo njye no kwakirwa, bizagenda biti? None se ubu ngiye kwakirwa ko bisaba ngo umuntu amanza atandukane n'uwo babyaranye, no kuri telefone muwe mutagihuza imishikirano, kuko hari ukuntu umuntu agutera inda mugakomeza mugakururana. Yego. Kandi uri umukristo biba bisaba ngo utandukane nawe, uhamye, numara guhamya ubona ugende, ntuhagarare mu nzira z'abanyabyaha. Ubona ugende wemerwe. Yego. None njewe bizagenda biti? Aho ndi nkiburanye mu mutima, ariko Imana iri kugira ute, iri kunyumva. Ubwo umwana ararwara cyane cyane, umumama w'inshuti yanjye, gusa Imana izajya imumpera umugisha, na n'uyu munsi turacyari inshuti. Kandi no gusenga nawe ntiyabiretse, n'ubu turacyafatanyije urwo rugendo. Amen. Niwe waje arambwira ati rero hari mu gitondo kare, tikinzanye nje kuguherekeza kuvuza umwana. Yego. Mbonye umaze iminsi umuheka urarushurana niwe, reka nze muguhekere. Yaramumpekeye turagenda. Tugeze mu nzira dusanga ahantu bari gusenga. Arambwira ngo hari ahantu bari gusenga uzambabarira ujyeyo rimwe gusa. We yasabye rimwe gusa. Ti rwose hari umuntu w'Imana usenga, nugerayo uzahava umenya impamvu uyu mwana ahora arwaye. Ubwo arangije ndamubwira nti nzabikora. Igihe cyaje kugera njyayo. Nkigerayo Imana yari yambonye, kuko wari umugambi wayo. Umuntu yaraje, ni nabwo bwa mbere nari numvise ngo Imana iravuze, kuko ubuhanuzi nakubwiye ko iwacu tutari tubuzi. Yego. Mpageze umuhanuzi araza arambwira ngo umwana wanjye, ibyakubayeho nari mbizi. Yego. Kugira ngo uzabone ubuhamya uzabwira abandi. Yego. None ibyo nzagukorera uzajya ugenda ubibwira abandi. Yego. Ndangije arongera bisubiramo. Ndavuga none se Imana yemeye ko ntwara inda y'ikinyendaro iri kundeba, ndi umuririmbyi nkorera Imana, iranandeka kugira ngo imboneho ubuhamya ngo nzabwira abandi? Ndangije ndavuga nti rero kuba ari Imana, niba ari Imana ibivuze ndabyubahiriza. Burya Imana iranzi, reka ntuzi. Burya iyo umuntu akubwiye ngo umwana wanjye ibyakubeho ndabizi, uhita wumva utuje. Yego, urakomera. Nahise niyakira. Ndangije ndavuga nti burya Imana izi ibyanjye byose. Yego. Ubwo icyo gihe natangiye kujya njya gusenga, aho hantu ndahinjirira nkajya njya gusenga. Ibyumba bibaho, naheraga ku wa mbere nsenga nkazageza ku cyumweru, nkagenda mu gitondo nkirirwa nsenga, nyuma ya saa sita nkakomeza urugendo rw'ahandi. Ubwo nkiberaho muri ubwo buzima. Yego. Imana iratangira ikajya inganiriza. Ubwo naho Imana yo yaranshatse kugira ngo bwa buhamya koko bunaboneke, kuko bajyaga batwigisha bakatubwira ngo umuntu utaranyuze mu bigeragezo ngo ntabwo aba akomeye, ngo umukristo utaraciye mu bigeragezo ngo ntabwo aba arakomera. Yego. Ngo ibigeragezo ngo nibyo bikomeza umukristo. Yego. Niyo nkavuga none se ibigeragezo byaza biruta uko nabaye imfubyi ndi umwana nkarera abana ndi muto. Yego. Kuko buri hari ikintu cyambabaje mu buzima bwo kurera abo bana. Yego. Hari umunsi nagiye guhinga mpetse uwo mwana bansigiye. Yego.
ndi guhinga mbona abantu hakurya ku musozi barahagaze bari kubwirana ngo mbese nguriya mwana uri guhinga hetse undi mwana ninde baravuga ngo ni wa mwana wo kwa runaka ngo niwe wasigaranye ba bana biwabo ngo ndore ni uri guhinga yego abantu mbona bafashe umwanya muremure wo kunyibazaho ndangiye nterera isuku ku rutugu ndataha narangije no guhinga yego ubwo buri icyo kintu kiri mu bintu byambabaje mw'ubwo buzima nari ndimo bwo kusigara ndifubye ikindi cya kabiri cyambabaje muri byo ni umunsi inzara yaturiye mbona igiye kwica abo bana ndi kurera nje ahantu twasutse ibishishwa by'ibirayi mu nsina ndabitoragura ndaza ndabyoza ndabiteka nshyiramo umunyu byanga gushya ibishishwa biri ku kirayi birashya ariko byavuyeho ntago bishya tubiriraho ibyo bintu byombi byarambabaje na n'isaha iyo mbitekereje numva igikomere cyongeye kigahaguruka yego sorry noneho nkavuga nti se none ibintu nahura nabyo byaruta uko nareza abo bana ubwo buzima naciyemo ni ibiki bavuga ngo umukirisitu ngo atanyuze mu bigeragezo ntago aba akomeye yego ubwo nkatuza ariko nkabyakira nkumva ko njye narangije kubicamo ariko nyamara hari ibizatuma mbese njya mu mwanya neza kuko burya iyo utangiye gukizwa neza hanari ibintu uhura nabyo paka bizatuma ukomera ku Mana yego ubwo undi munsi umwe njya gusengera Igoma hari umuntu wanjyanyeyo tugiye gusura abantu ubwo tugezeyo tujya gusenga uwo mwigisha aza kwigisha ku ijambo rya Gahini na Beri abihuguraho arangije aravuga ngo amarira y'imfubyi agera ku Mana yego nje naratashye ngeze mu rugo mu gihe bari kuntembeza ahigoma mbona umwana aje yihuta aravuga ngo mama ngo hari umuntu ngo uje gushaka umushyitsi ngo nasubire mu rugo bari kumushaka cyane nje nasubiyeyo tuhageze dusanga ni umukozi w'Imana arangije arambwira ngo Imana ikuntumyeho ngo yambwiye ngo amagambo bigishije mu rusengero uyu munsi yose yarayawe ngo kandi intambara ngo wahuye nazo ngo ntukibwire ngo wabonye intambara ngo ibyo wahuye nabyo ngo biroroshye ngo ibyo uzabona ngo nibyo bikomeye ntekereza rero ubuzima nzacamo burenze ubwo naciyemo numva ni ibintu binkomereye ariko ndatuza aho ndi nkabyibuka nkatuza no gusenga wenda ngo mbwire Imana nti Mana oroshye ibyo bintu nta n'ibyabaga bindimo ahubwo nge naheranawaga n'umubabaro ubwo rero mw'icyo gihe ngiye maze gutwara iyo nda nyine nibwo Imana yanshyize ahantu ku buryo abantu bose bambonye Imana iranyanika Imana irambwira ngo ni nge wakwanitse ngo ni nanjye uzakwanura ndavuga nti none se iyo wanitse imyenda ukaba uzi ko nari wowe urayanura nta wundi muntu wayanura ubwo ni ugutuza nyine ubwo niba utanahari barategereza uwavuze ngo ni nge urayiyanurira niwe uzaza yiyanurire mu gihe ataraza nta wundi urayikora none nanjye niba Imana ariyo yanyanitse niyo izanyanura ubwo narasenze cyakora pesi njya kubeshya narasenze ibyumba by'amasengesho ndabizenguruka Imana ikanganiza yambwira ngo ni ngewe ngo byose ndabizi byakubayeho nkatuza ubwo umwana cyakoze Imana iramfasha atangira no gukira uburwayi ndangije ntangira kubaza Imana ese none Imana niba naragiye kure yawe kugira ngo nzongere ngaruke mu mwanya bizagenda ute kuko nge ntabwo nabaye wa muntu ugwa ngo ajye kwishayisha mu byaha ahubwo nge nabaye nk'umuntu utinya Imana cyane kuko hari ukuntu mbese uhana umwana utagambiriye kumurekura ngo cyangwa kumukubita ngo umubabaze cyane unari kumucungira hafi ko babara cyane urongera ukamukanda ukamubwira ati humura nanjye rero ntabwo nagiye gushayisha mu byaha ngo ngire kuvuga ati bo natwaye inda reka nkomeze njye mu byaha by'ubusambanyi njye no mu businzi oya ahubwo njye nagerageje gutinya Imana ntangira kujya mbese kwibaza ibintu byinshi naba ndyamye nijoro nkarota ndi kuririmba nkarota ndi no guhanura nkarota ndi no kubwiriza ijambo ry'Imana ariko nka gutya turi kumukambwe ati Savoro ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana nkabyikiriza nkanitegura nkafata na Bibiliya nahaguruka ngiye kurambura ya Bibiliya ngo mvuge ijambo ry'Imana ubwo narangiza naba ntangiye nko kugira gutya nkumva ijwi rimbwiye ngo bari gutekereza ko nabyaye ikinyendaro bari kwibaza ngo mbese agiye kutwigisha iki ubwo narangiza icyo nakoraga nahitaga nicara simbe nyikomeje gahunda bampaye n'ejo naryama za nzozi zikangarukamo nkongera nkabibona nkumbwira nkabona mpawe umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana
ariko nanajya kubumbura Bibiliya ngo mvuge nkumva ijwi ngo bari gutekereza ko nabyaye ikinyendaro, nkongera nkicara singira icyo mvuga, bikakwima imbaraga. ndangije ndavuga ntumva rero Mana, burya urankunda nubwo bimeze ucya uri kumbona, none ubu nzongera nicare ku karago nkibuka ibihe twagiraga, hari ukuntu twiciraga tukarambya ku karago tukiyorosa ibitenge ku maguru tugasenga tukaririmba, mbese tukagira ibihe byiza, tugafata amasengesho y'iminsi 2-3 turi gusenga. None icyo gihe nahimbiraga korari indirimbo, nari ndi umuhimbyi wa korari, nkagenda ngafata amasengesho y'iminsi 3 njyenyine nkajya mu nguni nkahariya mu rusengero, nahariya hari abandi ntibamenye ibyo ndimo kandi ndi guhimbira korari indirimbo. Mbese ibyo bihe nkabyibuka, mbese bizongera bingarukire. Ariko nkavuga nti kuba ndota ndi kuririmba nkaruta ndi guhanura ndi kubwiriza ijambo ry'Imana bishobora kuzagaruka. Ubwo ndangije ndavuga none se kugira ngo nzasubire mu mwanya bizagenda biti? Yego. Ubwo umunsi umwe rero naje kuryama, mu gihe ndyamye mbona icyapa kinini imbere yanjye, icyapa kinini cyanditsweho amazina y'abantu benshi, mbona cya cyapa kiteye ahantu mu murima hameze nk'amatarasi, mbona gishinzemo. None cyari cyapa kingana nk'iki cyumba twicayemo, cyanditsweho amazina nk'ubakandika ngo runaka nyira runaka amazina yawe yombi, barangiza bagashyiraho bihwanye, barangiza bagashyiraho icyaha wakoze. Noneho njye naragiye njyanwa aho hantu ndahatambagizwa, ndasoma cya cyapa nturuka hejuru, sinarebye iby'abandi, buryo ugomba kureba ibyawe nturebe iby'abandi. Njye nta zina ry'umuntu wundi namenye, uhangana no gusoma izina, nahanganye naho izina ryanjye ryanditse. Naturutse hejuru ndamanuka nari ndimo kuri inyuma mbona ahantu handitse ngo Nyirabaziriha Savroniya, barangije bashyiraho bihwanye, bashyiraho ubusambanyi. Ndangije nsa nk'uwikanga, ndongera nsubiza y'amaso, ndongera mbinyuramo, mbona ni nako byanditse. Yego. Nkimara kubisoma narakabutse mva muri za nzozi. Nkimara kuzivamo naravuze nti Imana yabonye ibyanjye, iki cyaha cy'ubusambanyi Imana iri kukimbaraho. Ndangije ikintu nakoze, naratangiye mfata umwanzuro nyakuri wo gusenga neza pe, ndasenga neza niyegereza Imana, Imana ibana nanjye. Ubwo ngaho tugeze mu uyu mwaka? Kuko uwo mwana namubyaye 2010. Yego. Ibyo byanabaye muri 2011 buriya. Birumvikana. Byabaye 2011. 2011, 2012 gutyo, kuko nari namuhetse tuwari uruhinja. Ubwo noneho ndangije niho nafashe umwanzuro wo gusenga neza, ndasenga niyegereza Imana. Noneho uko bukeye, uko ndi kwegereza Imana ikuri kugenda impindurira amasezerano. Yego. Kera n'Imana yaravugaga abahanuzi babaga barimo, naho buno abantu bamaze kubigira indamo, ari no kuguhanura ibintu by'amarangamutima. Kabone nubwo waba uvuye gusambana ku kanya yaza akaguhanurira ibintu byiza, ugategereza ngo bizasura kandi bitazasohora. Naho icyo gihe ho nta bintu by'amarangamutima byabagaho. Yego. Rwose pe wabonaga abahanuzi bari guhanura ukabona barimo neza. Nuko ubwo ndangije nibwo Imana yakomeje kunyegereza, iranganiriza cyane. Noneho muko kumbwira niyo yanyanitse niyo izanyanura, nkabona ubuzima noneho butangiye kurushaho gusharira. Niberaga mu akazu gato cyane, Imana ikajya imbwira ngo sengera kwimuka, akazu urimo ngiye kuba gukuramo gushyira mu yindi nzu nziza, nkibaza ukuntu iyo nzu nayibamo no kwishyura 3 aho ngaho byananiye. Yego. Nyiri inzu yabaga aje kunyishyuza, nkamubwira nti rero mfite umuntu uranyohereza amafaranga yagiye mu Bugande sindanahazi, ntaho nari nzi peretse kuhumvisha umuntu. Yego. Nuko ni none yambwiye ko azayanyoherereza nyuma y'icyumweru. Cya cyumweru muhaye nicyo kujya gupfukama imbere y'Imana, nkabwira Imana nti Imana wambwiye ko mbese Satani yaragamije kunyanika, none ko ntabaye ko bagiye kunsohora mu nzu hari icyo ukoze, none ndishyura yo nkuyeye. Rwose pe sinjya kukubeshya, ntabwo nzi uko Imana yacaga inzira, nta yindi nzira y'ibyaha nabaga naciyemo, ariko ntabwo nzi ukuntu yakoreshaga abantu nkabona inzu irishyuwe. Hari ukuntu ibikora bigatungana. Ubwo kuko ndabyibuka niho natangiye n'ubuzima bwo gusonza. Imana itangiye kumvugaho ibyiza, niho natangiriye gusonza, inzara irandya, ndi mwako kazu inzara ikandya, natambuka ahantu
bataye karoti nkayikandagiza ikirenge, umuntu yamara kugenda nkayitora nkayiha umwana akayihekenya, nkamara iminsi 2-3 ntarya, icyumweru kigashira ntazi ngo umuriro mu nzu gumeze gute, ntagire umuntu umenya uko mbayeho. Najya gusenga nkaheka umwana, Bibiliya akayifatira mu mugongo, noneho twe twagira ahantu hihishe nkongera nkayibikura, nkayifata ngiye kugera ku rusengero aho ngiye gusengera, twatankongera nkayishyira mu mugongo akayifatiraho muhetse, bikaba gutyo nta muntu aho ndi kujya. Noneho ahantu nabaga bari abagore birwa bakina ikarita n'abagabo bameze neza, Imana ikambwira ngo sengera abagore 2 bakwibaza ngo mbese igihe wasengeye wabonye iki. Icyo gihe wajyaga gusenga nyine wihishe baguseka, kandi ko koreka baguseke. Iyo usenze Imana nk'umwaka imyaka 2 uri kuburara uri kubwirirwa, nta kenda ko kwambara, nta mpinduka, ubuzima bwaragucanze, bari kubona uri umuntu ugiye gupfa nabi, ibyo banavuze wumva ari ukuri. Yego. Nuko nawe wakwireba ukabona koko ibyo urimo gukora Imana itakumva. Ubwo Imana ikambira ati mwana wanjye, nubwo bimeze gutyo ariko nzakugirira neza kuko wanyemereye ukagaruka imbere yanjye. Ubwo ndasenga, ndabyibuka rimwe umuntu anzanira impungure, ndaziteka nta bishyimbo, tuzijya icyumweru cyose, tugwara diyare. Iyo diyare ndabyibuka twagiye gusengera ahantu kure, ngezeyo baravuga ngo abarwayi nibahaguruke babasengere. Yego. Kandi pe ndi gusohoka buri kanya, umwana asohoka buri kanya, twese ndi kubona ko tunaragwa aho ngaho twagiye. Ngewe mu mutima nkabwira Imana nti Mana, uburwayi mfite ntabwo bwatewe n'ikindi, ahubwo ni imirire mibi. Nuko ubwo umwana sinzi ukuntu yahagurutse arabyina mu rusengero, arabyina bari guhimbaza. Umuntu araza muterera hejuru aravuga ngo naho mutakorera Imana n'amabuye gazayikorera. Ngo mwarebye ukuntu umwana yabyiniye Imana. Nuko tugeze igihe cyo gutaha yaraje aranyongora arambwira ngo uyu mwana yabyinye ndanezererwa, ntutahe utamunzaniye ngo ansezereho. Nge naragiye ngiye kumusezeraho, ampereza amafaranga ngo ninjye gutegesha ngo aninyagurire umwana umugati mu nzira. Mu by'ukuri nge umwana wanjye yakuze atazi ukuntu abana barya indazi cyangwa biswi. Oya, wamaga igiceri ngo nyimugurire, nge nkagenda nkakigura ifu y'igikoma, nkakigura udukara ubwo nkateka. Ubwo ayo mafaranga yari yampaye ngeze mu nzira ngura inusu y'ibishyimbo, ngura n'amakara, ndagenda nteka muri za mpungure zaduteye diyare. Tumaze kuzirya ya diyare yahise irangira. Mpita mbona ko byari byatewe n'iki, n'imirire mibi. Ariko Imana yikoresha uwo muntu gutyo twagiye gusenga. Ko ndibuka ko hari n'igihe cyageraga, hari ahantu najyaga njya gusengera muri groupe ku wa mbere, nahagera mbese bakampa umwanya ngo nindirimbe kuko bari bazi ko nari umuntu uririmba. Maze kwiyakira none ntangira kujya ndirimba indirimbo zanjye nyine mu rusengero. Ubwo twataha bakambwira ngo nsigare nkabona nk'ibishyimbo batuye barabimpaye. Noneho rimwe turi gusenga, Imana irambwira ngo mwana wanjye ngiye kuguha umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana, kandi ni ngewe urariguha uribwira abantu banjye. Ubwo none ntekereza ukuntu ndi buze ku ijambo ndi buvugaho riri buturuke, ariko kubera ko Imana yavuze ngo irarimpa, yo ifite uko yabigenje, nta n'umuntu wari uzi ibyanjye, nari ndi umushyitsi aho hantu. Ngiye kubona mbona umuyobozi arahagurutse aravuga ngo uriya muntu wicaye hari ngo niugiye kutubwira ijambo ry'Imana. Bikubitiyeho ko Imana yambwiye ngo nigiye kumpa ijambo ndivuge, yanararimpaye koko ndarivuga. Ubwo ibyo yagambiriye irabisohoza. Ubwo rero noneho nagira mu iyo groupe ari ku wa mbere, hakabigiye nsanze rimwe nasanze abantu babuze bo kuyobora. Ndavuga ngo ntago abantu b'Imana bataha badasenze. Burya yuri umukristo ntago wagira ahantu ngo gahunda zisubikwe kandi nawe uwo murimo washobora kuwukora ngo nuko abo kuwukora batabonetse. Narayoboye, igihe cyo gutura kigeze bazana ibishyimbo. Bamaze kuzana ibishyimbo, mpamagara umuyobozi ndamubwira nti batuye ibishyimbo batura n'amafaranga ya naya. Yarambwiye ngo ibyo bishyimbo nimbitware mbijyane mu rugo, naho amafaranga nyandike nyoherereza umuntu w'umudiyakoni. Ubwo naratashye, bya bishyimbo ndabicura, amafaranga nyahereza abadiyakoni. Ubwo Imana indengera muri ubwo buryo. Ubwo Imana ikomeza kubana nanjye muri ibyo bihe. Ubwo irandinda mbese muri ubwo buzima bubi nari ndimo. Ndangije ndihangana ndakomeza ndasenga, ariko nkabwira Imana nese Mana ko wambwiye ngo uzanyanura ryari. Noneho umuntu araza arambwira ngo nabonye wicaye ku gatebe k'agasonga bugari. Ubwo ni agatebe gato cyane,
ngo mbona Imana iraguhagurukije ngo ikwicaje ku ntebe y'igidiva. Ngo noneho ngiye kubona ngo mbona ngo hari ahandi hantu waruri ngo mu mayira abiri ngo uribaza ngo buri nzira wanyuramo. Nuko ndangije ndatuza, ibyo bambwiye nkakomeza nkabibika ku mutima. Ubwo igihe cyaje kugera mu bwo buzima nandi mwako kazu nyine Imana yambwiye ngo ninsengere kwimuka. Nyirinzu aza kujya hanze, arangije mu gihe yagiyeyo ntangira gusenga amasengesho uririra Imana n'Imana ko wambwiye ngo uzanyimura, ese nzajya kugwahe? Ubundi umudugudu nzimukiramo bazajya baza bavuge bati uyu muntu ni nyakwigendera, ni nyagupfa, ni mumwirukane atazagwa mu mudugudu wanyu. None bimeze biti? Nabona umuntu wonzi nkamwihisha, kuko ibaze wavuye mu rugo umeze neza, aho ugeze uhabereye ukundi kuntu, ntiwabona umuntu muziranye ngo umuha amaso, aho guhita umukwepa ukajya kumwihisha. Ubwo noneho ndasenga mbwira Imana nti Mana uzamfashe, niba ugiye kunkura hano uzave hari icyo ukoze basi babone yuko hari akantu gato wankoreye. Ikintu nasabaga Imana byari 5,000 kugira ngo wenda ningira akantu curuza niyo kaba k'igihumbi babone ko nagiye wenda ndi kukacuruza, wenda niba ari udukara tw'igihumbi babone ko ari two twari tumbeshejeho. Nuko ntago nasohokaga ngo niyereka abantu kuko nahoraga ndikurira gusa. Ubundi kuva nasigara ndifubyi mu kwezi kwa 6 k'uyu mwaka twarangije niho nasetse, kuko Imana yarambwiye ngo ugiye guseka. Niho nasetse, buri afite ahantu nanditse iyo tariki, ibaze guhera 8 n'ikenda uhora urira ukararurira ukirigurira nta gihe useka. Ntabwo nasekaga, nari ndi wa muntu uhora. Kandi ikindi uretse buno ndi kwiyumva ko ibikomere biri gushira, umuntu wese namubonaga ko ari umugome. Nkabona ko umuntu wese nkamubona mu isura y'ubugome bw'imiryango yadukoreye. Kimwe nuko na niyi saha abantu benshi babagabo mbabona ko bameze nk'uwo twagiranye ikibazo. Ubwo rero njewe ndangije ndarira, nakumva Nyirinzu agiye kuza nkavuga ese none nzajya hehe? Imana ikambwira ati sengera kwimuka, sengera kwimuka. Ubwo mu gihe ndaho Imana iri kubona insengere kwimuka, reka noneho inyanike neza by'intangarugero. Ariho najyaga nyine ngenda nihishe akumhena ko nkakandagira nkagaha umwana akagatamira nkagenda. Rimwe umuntu ikindi kintu cyambabaje muri ubwo buzima, umuntu araza arambwira ati hari umuntu ugiye kujya kwigisha gucagura imipira mu isoko kuko wigeze ubikora, azajya guhemba. Ndakubwiza ukuri nge nabyukaga saa 11 n'igice nkaba mvuye mu rugo, umwana nkamusiga ku muryango nkaho ngo ndaje. Ari umwana mutoya twanaburaye, nkagenda nagera ko uwo mubyeyi ngiye gucagurira imyenda, nkamufasha tukayijyana no mu rugi wakajya kuyibikaho kugira ngo abone uko ejo azayijyana mu soko. Najya kubona nkabona mpaye ibiceri 150. Akambwira ngo shikira bino biceri ngo nibyo mbonye, ngo nibyo nsaguye. Rimwe niho yampaye ibiceri 300, ubundi yampaga 100 cyangwa 150. Ibaze wabyutse mu museke kugeza saa 5 akaguhereza ibyo biceri. Yanampa n'igikoma ngo nyinywe ngeze iwe, kubera ko umwana yasigaye nkibaza ukuntu mbese nyuma y'umwana yaburaye nabwo nagahinda. Nuko cyakora icyo shimira Imana nuko hari ukuntu igihindura ubuzima bw'umuntu. Ubwo noneho mugenda aho ngaho mbona ibintu bibaye ibirebire, nta cyenda ko kwambara, nkaza nkirwa ngufasha kumesa, nkakogereza amasafuriya, kubesera ibyahi by'umwana byose nkabikora. Umwana yakwituma nkihutira kumugira neza, kandi nawe uraharira nyina wamubyaye, wowe ukabona ari urukundo. Nkagenda nkafasha abantu guhinga mu misozi, niga gukora ibintu ntarinzi gukora. Nkagenda nkikorera igicangarayi kugira ngo mbone icyo ngaburira umwana. Ubuzima buracanga nanjye ubwange mburi cyerekezo ndimo. Noneho nkajya nicara gusa nkavuga nti se Mana nkanjye ndi iki, iyo nshobora nkapfa bikagira inzira, ubundi nasigaye ku isi nyimazeho iki. Ubwo njyewe nta muntu wamenyaga ibyanjye, kuko mu buzima naciyemo nta muntu nigeze nganyira ngo mubwire ngo mbayeho gutya, ahubwo nge naratuzaga nkaceceka nkavuga nta mpamvu yo kwiha rubanda. Ubwo noneho nge naragiye ndatuza. Ubwo inzu nagira umugisha ntibayinsohore, cyakoze ntago bansohoye. Nuko noneho rimwe nicaye mu mbuga, nkabona abagore baricaye bari gukina izo karita, nkumva ijwi riraje
yego riranganirije. Ubwo niho ngeze mu buhamya bukomeye cyane. Buriya ibyo byose gusa navuga ngo yari inkoni y'Imana kugira ngo ntazongera gutekereza gusubira inyuma. yego Buriya ni ukuri pe, Imana yaranyanitse gusa uwo nkunda ntagaca ahantu naciye. yego Ubwo noneho naba nicaye babagore Imana yambwiye gusengera abagore babiri bibaza ngo mbese igihe wasengeye wabonye iki, ngo ariko nzakugirira neza ngo bazabone ko wasenze Imana. Nkibibwirwa ntangira kujya mbikura Bibiliya nkayijyana ku mugaragaro babireba, nkavuga nubwo Imana yampumurije reka nzifate Bibiliya nyijyane babireba. yego Nuko ubwo ndangije, burya hari ukuntu Imana ikuganiriza nawe ukumva akanyabugabo kakujemo cyane, kumva wihagazeho, abantu bakavuga ati kuri muntu ko ahorana n'ibibazo kubera ko ahora ubona afite morale. Nanjye ntangira kumva ko mbese akantu k'umunezero kanjemo. yego Ubwo rimwe nari nicaye mu mbuga abantu bari gukina ikarita. Ubwo kuko njyewe naragendaga nananyura no ku kintu cy'igicupa nkagikandagira nkagifata nkagishyira mu gikapu, wenda mfitemo ibyahi by'umwana kugira ngo ningera mu rugo ngicane mu mbabura nshyushya amazi. Rimwe natetse amazi nyashyiramo umunyu, njyewe ubwo nagize ngo amazi garimo umunyu ntacyo yatwara umwana. yego Twari tumaze icyumweru tudateka, ya mazi nyamuhaye mbona umwana nijoro agiye gupfa. wafashe amazi ushyiramo umuntu mumaze icyumweru mudateka kugira ngo urebe ko mwarya. Njye nagize ngo ubwo biraryoha hari bwo ntumbaze ibyo natekereza. wagize ngo amazi n'umunyu birahinduka ibyo kurya. Umwana mbona agiye gupfa neza, nkajya ndeba ku maso nkabona umwana bigiye kurangira. yego Buriya umuntu aburara rimwe ngo naburaye, yaburara kabiri ngo inzara, yaburara gatatu ngo inzara. Ibaze kumara icyumweru udateka. yego Ese ububaho gute? Inkweto zo nambaraga narazaga nk'ubu nagira aho bamenye imyanda nk'abakire, ibikweto bataye nkabitora nkabwihishwa, nkagenda nkabihinduza ibyo hejuru cyangwa ibyo hasi kandi ntubimenye. Buriya mfite umuntu warampaye inkweto Imana izamuha umugisha zifite udutaro dutatu, akambere karasaza nkakuraho ndakajugunya, aka kabiri ngakuraho ndakajugunya, hasigara kandi. Nuko ubwo imyenda yo narazaga nakwirwa ndiko kumesera ibyo wagiye usasiraho mu buriri ukabimpa, nahagera mu rugo nkatumesa. Imana hari ukuntu idusiga woho bakagira ngo n'umwenda mushya waguze na manguwa zabaga ziro, bakagira ngo ndanabiguze muri manguwa kandi ari ibyo nagize ute nasabye ahandi hantu ari umuntu wabimpaye. Nkajya ngenda nakugeraho mu isoko nkuzi uri gucuruza ibijumba cyangwa karoti, nkazana impera umwana ikijumba cyo guhekenya cyangwa karoti ari kurira, ukagira ngo ni ugukunda kwigihekenya kandi kumbi ni inzara iri kuriza umwana. Noneho umwana nkamuheka ari mukuru, bakagira ngo ni ugukunda guheka, naho kumbi nabaga mvuga ngo nimushorera kubera inzara arahita yikubita hasi kuko nta mbaraga yabaga afite zo kumugendesha. Nuko n'ubu bajya bambaza ngo wa mwana warangije kumuheka ngo uracyamuheka, kubera ko babaga bazi uko bimaze ko ntawaguze ibyanjye. Nuko ubwo rero nibwo ibyo byose Imana numva ijwi rirambwiye ngo haguruka ujye mu isoko. Mbona umumama araje, ubu ngiye kubereka ibyo nahahiraga umwana muri icyo gihe, njye kumva ko ari byo ngiye guteka. Mu by'ukuri nuburara rimwe kabiri ntuzaganye ahubwo uzihangane. Njya mbwira abantu ngo niba ukwanga gusenga ufite agatenge nubwo uri kukamesa nijoro ariko uragafite, niba ufite izo nkweto nubwo ari umuguru umwe ariko urawufite, hari gushobora gusenga noneho utakibona naho ugira ute ukura nako kenda kamwe uramesa nijoro cyangwa ku gakweto kamwe katagira kugusimbura, nyawundi uri kwambara nawe ibyo uratoragura hanze muri puberi z'imyanda. Ubwo noneho najya kumva rimwe umumama abaratambutse aransuhuza, ndabwira se ugiye hehe? Arambwira ngo ngiye mu isoko. Ndangije ndamubwira nti yewe ntindinda tujyane, kandi ubwo nta giceri mfite. Ubwo ngiye naramubwiye ngo ndinda tujyane. Ubwo maze kumubwira arahagarara. Ubwo ngiye ntumbaze, numvaga ari ijwi riri kumbwira gusa nkumva hari ikintu kiri kunkoresha, ariko ni Imana yabaga iri kugira ngo imishe, kuko babaga buriya baramfashe ijambo ngo ibaze uri muri quartier y'abantu birirwa biciye mu mbuga yawe, ntibabona uteka, ntibabona ukora, bibaza ukubayeho. Nuko naragiye ninjira mu nzu, maze kwinjira mu nzu naragiye mfata igitenge ndagira ngo nereke abantu
mbabwire ko Imana izi guhisha umuntu kandi ibifite inzira nyinshi, kandi nubona umuntu ari mu buzima ntukamwibazeho byinshi, kuko umuririmbyi nawe waririmbye ngo ejo byahinduka akakwemeza. Urabona ko gutya si igitenge se singifashe nturi kureba, ariko ngewe nturutse mu nzu naje ndi kugira nka gutya, ndi gupfundika ipfundo nka gutya. Wowe uri kundeba uri kubona ko hapfunditseho iki? Amafaranga. Ubwo ndakenyeye tugiye mu soko guhaha, nkafata indobo tukagenda. Ubwo tugiye mu isoko twagiye guhaha, nkafata indobo nyine tukagenda. Twagera mu nzira, mbere yuko mva mu rugo nkabwira abaturanyi ngo munsigaranire umwana ngiye mu isoko guhaha. Ubwo size abantu bari mu mbuga niho bataramiye, nkagenda nagera mu isoko rwagati nkabwira wa muvandimwe wanjye twajyanye wa muturanyi ngewe ndahahira hano hirya hari isoko gitwa Inyamirambo aho iwacu Mahoko rirahari, ni hafi cyane. Nkavuga nti ngiye guhahira Inyamirambo, ngiye guhaha ibijumba, n'uturayi niho ndabihahira uyu munsi. Mu by'ukuri twe twazanye ubona ko ku mwenda napfunditseho amafaranga. Ubwo nkagusiga mu isoko nini nkakubwira nti nge ndagiye, ubwo ni ngutanga guhaha ndagaruka kukureba, cyangwa se nuntanga nta kibazo turahurira mu rugo. Nkagenda, hari ahantu nanyuraga hari ingobe ukuntu abantu b'abanyabibazo bagira inzira nyinshi zo gucamo. Buri umunyabibazo agira inzira nyinshi zo gucamo, uretse ko Imana iherwa kumbwira ngo ujye ugenda wiyereka abantu nyura ahantu hagari abantu bakureba bamenye ko nakugiriye neza. Kuko naritinyaga cyane mw'ibyo bihe nari mvuyemo. Ubwo hari ahantu nageraga, ndibuka ko mu minsi itambutse mperuka kwicara, nari mvuye mu kazi ngeze mu nzira, numva ni ijwi rinyibukije aho hantu. Naragiye mfata Bibiliya, nafashe telefone shyiramo Bibiliya, ndangije ntegura ririya jambo rivuga ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Ngenda niyo ntego y'iryo jambo mvuga nti Imana ndagushimye kuko uzabawe, ntabwo wandetse, kuko iyo uza kundeka ntago nanjye mba mpagaze nshima. Ndagenda njya ahantu natoraguye ya mabuye, mpereza Imana icyubahiro inshuro 3, rya jambo ndinyuzamwe amaso nzamura isengesho mu mutima, ndavuga narinje kugushimira kuko wankuyeho indobo y'amabuye natoraguriraga aha hantu, ndagiye nshubira mu rugo. Ubwo bivuga ngo hari igihe kibaho umuntu akibuka, ukaba wajya aho hantu wahuriye nibaza ukajya kwibuka ko hari Imana yakoze. Ahubwo naravuze nti ngiye kuzahasubira nshaka amafaranga ngende nanya harambike nigendere, uzahagira nawe azayatoragura agende ajye kuyarya, niyo gaba 500 nzabikora. Nuko ubwo naragiye rero aho hantu mpageze, nkagenda nahagera nkatoragura amabuye, narangiza nkashyira muri iyi mbegeti, narangiza nkapfuka agatambaro neza nkikorera, nkajya mu rugo. Nagera mu rugo nkatura, abaturanyi bakabona ko mvuye guhaha ibiryo kandi ari amabuye nazaniye umwana. Buriya gutya harimo amabuye nshaka kwereka abantu ko ariyo mahaho naherezaga, mbese nahahiraga umwana nka gutya nkaba nashyizeho agatambara ngo umuyaga utaza kugurutsa uyu mufuniko ukavaho, bakabona ibyo mbese nahashye. Ubu gutya aya ni amabuye nshaka kwereka abantu, aya ni amabuye nshaka kwereka abantu. Aya niyo nahahiraga umwana. Aya niyo nahahiraga umwana ngo niyo nje kumutekera. Mu by'ukuri ubonye nikoreye imbegeti yabaga azi ko harimo ibyo kurya mpashye, kandi koko ntiwarenganya wabona nikoreye imbegeti, nawe duhuye wikoreye imbegeti nakumva ko uvuye guhaha ibirayi cyangwa ibijumba. Ariko ibanga riba rizwi nawe n'Imana yo mu ijuru ireba ibyiherereye. Aya niyo mahaho nabaga nahashye, nageza mu rugo nkagenda nkatereka mu nzu, nkatura nkiruhutsa, nkasohora imbabura nkayishyira hanze. Namara kuyishyira hanze ku muryango, nkereka abantu ko ngiye guteka. Haba hari amakara nkayarambika kuri ya mbabura, ariko mu by'ukuri nubwo nyashyizeho nta kintu ngiye guteka, ni ya mabuye nasanye. Yaba nta makara mfite, nkayitereka hanze gusa nkajya mu nzu nkasenga nkarira ndi imbere y'igitanda, ndangije nkabwira Imana, ese ubuzima bimeze gute ko wambwiye ko wanyanitse uzanyanura ryari?
ubwo baba bakagira ngo ndashyiraho amakara, najya kumva baravuze ngo Savora avuye guhaha, naho twe turacyari guseka, ugasanga nabo barahagurutse bibutse ko barajya mu isoko guhaha. Aya mabuye niyo natoraguraga nkaza inje kuyatekera iki umwana. Icyo nakoraga njyewe naragendaga nkashyira ahantu hiherereye kugira ngo umwana ataza kuyabona, agapfundura imbegeti akayabona, akavuga ati se mama ibyo wazanye ni ibihe. Abana ntibagira ibanga, yanabibonye yasohoka akabivuga hanze. Ubwo ndangije nkashyira mu nzu, bwamara kwira yamabuye nkayafata nkagenda nkayajugunya. Namara kuyajugunya ubwo nta muntu wamenyaga ibyanjye. Ubwo buzima nabubayemo mbikora nk'iminsi nkingahe. Ubwo muko kubikora rimwe ndagenda ngeze mu isoko, ariko noneho akadobo nagasize. Nibwo nageze ahantu nakundaga kunyura, hari umusazi w'umukecuru yicara ahantu buri munsi. Mpageze numva ijwi rirambwiye ngo, mpabona akantu gapfunyitse ukuntu kacenda gashaje k'igitenge. Numva ijwi rimbwira ngo genda utoragure kariya kantu. Noneho ngira ubwoba, nese ndajya gutoragura akantu kashyizwe n'uriya mukecuru, nanyirukaho biragenda bite? Nyebutse ndebye hirya mbona ntawe, nareba hino nkabona ntawe, aho ndebye nkabona ntawe. Naragenda gatoragura, nanjye nahise ngenda ngeze imbere mfunduye, sanga harimo udukara tw'uducenga, sanga hapfunyitseho ibiceri 60. Naragiye ngeze mu rugo, bya biceri naragiye 10 njya kurivomesha, 50 nyagura ifu y'igikoma, amakara nyashyira ku mbabura ndayacana, agatenge nkakora akarido kako kazu nabagamo, kuko hari umuryango wasangaga gurangaye ukuntu. Buri ikibazo nuko nagize, ariko kanashaje vuba. Yo menya nkakabika, yo menya ko nzatanga ubuhamya mba narakabitse nako nkakagaragariza abantu. Ubwo ndangije ubwo buzima mbubamo muko kubaho gutyo. Mbona wa musaza wanjye nasigaye mpetse yaramaze kuba umusore, anzaniye uwo nguwo w'umurwayi umaze imyaka 38. Amuzanye mu rugo ngo nabari njye umurera. Ndangije na se ko ndahantu hameze utya, mbayeho gutya, bimeze biti? Kuko ka kazu nari ndimo nene narakavuyemo, ndongera njya mu kandi kazu gafatanye n'inzu buno nini yombamo. Nuko ndabase ko ndi mu kazu gatoya, kakazu ndabanamo n'uyu murwayi, ntacyo kurya ntaki, ubunani bwarazaga nkabaho nabi, no kubonaho nasaba ibishyushyu ngo mbitogose nta munyu nkahabura, nabibona nkashima Imana. Ariyo mpamvu umwana wanjye iyo bunavuze ngo ibi biryo ndamubwira ntitonde, kuko twaciye mu buzima bubi, ntabwo icyo uzajya ubona cyose kige kikunyura mwana wanjye. Nuko ubwo wa murwayi mbona baramunzaniye, ariko icyo gihe Imana ikaba yari yambwiye ngo ntegereza mu mezi 2, ari uguhera mu kwa 11 kugeza mu kwa mbere. Muko kwa 11 niho navuye mu ako kazu nari ndimo, nza mu kandi kazu kaho hafi yaho, mbanzanira uwo murwayi. Ukwa 12 kuba kuraje ubunani mburya nabi, uwo murwayi ari mu nzu. Nta nubwo natumaga sohoka, kuko navugaga nti nawe nasohoka aragwa hanze kubera inzara. Nuko ubwo mu gihe ndimo ndi kubwira Imana, ese Mana ko wambwiye ngo ngutegereze, nibi wambwiye buriya y'igisubizo kigiye kuza, harabanza hakaza ikibazo gikomeye cyane. Ubwo nagiye mbese nibajije byinshi, ndavuga nti Imana aho kugira ngo mbeho gutya birarangiye, ubwo ni urupfu wanteguriye, shobora unyice birangire. Weho wambwiye ko nzagutegereza, none dore ibintu bankoreye, none se ndajyaye n'amafaranga yo kwishyura inzu nashiramo nderekezahe? Ubwo Imana yo ni umubyeyi, buriya kugera kure ntabwo ari ko gupfa. Nanjye ntoragura aya mabuye, ntabwo nari nzi ko ubu tuvugana naba ndi kurya, nanjye nkaba najya mu isoko nkahaha, nanjye nkaba nakwicara nkarya, nkambara umwenda atari wo nkuburiwe n'abantu, nkambara urukweto atari urwo natoraguye, ntatoraguye ibyacitse mu mayira. Buriya hari ibintu Imana igikora ikabigenza neza. Ubwo muko kumbwira ngo nyitegereze, njyewe byageze mu kwa mbere. Ubwo ntangira, buriya rero iyo wabwiwe ikintu utangira kubara imensi. Ubwo mbona ya mezi 2 gararangiye, ngiye kumva numva baravuze ngo hari ahantu hari akazi ko gutekera abanyeshuri. Ako kazi nahise numva ko nanjye najya kugasaba,
ariko nisunga umuntu ndamuyoboza inzira aranyobora ndagenda ndagasaba bigoranye ariko akazi barakama. 2014 mu kwezi kwa kabiri niho ako kazi bakampaye ndagakora. Akazi niko kangaburiye gatuma iyi ndobo y'amabuye imvaho. Buriya iyo nicaye njya nibuka uburebure bw'Imana nkareba ubugari bwayo nkaburaho nabinyuza. Kandi ikindi aho ngaho nasebeye natoragurira ayo mabuye niho Imana yahinduriye ubuzima bwanjye na n'uyu munsi niho nkiri. Ubu nabo batangiye guhindura amazina nanjye sigaye mbwira Imana noneho Mana kwimuka ntibikinteye ubwoba ushatse wanyimura nkagenda. Ako kazi rero narakabonye akazi ndagakora. Buriya iki gice cya kabiri cy'ubu buhamya cyahagarariye ahangaha, ahubwo igice ngiye kwinjiramo kirasoza ubuhamya cya gatatu ni icy'ukuntu noneho Imana yahinduye ubuzima bwanjye. Nkuko kurangiza kwemerera Imana ikanyobora mbese nkayiha karibu. Muko kurangiza kwemerera Imana ikanyobora ikancisha mu ishuri ryo kuvuga ngo noneho inkosore neza mbibone nkaca muri inzira yo kuvuga noneho mbe nk'umusazi nsabirize ntoraguzwe ngeraho ntoragura amabuye aba ariyo ntekera umwana. Noneho ngiye kwinjira mu gice cya gatatu kigiye gusoza ubuhamya cyerekana ukuntu Imana yantabaye impaye ako kazi mu kwezi kwa kane. Mu kwezi kwa kabiri 2014 itariki zo sinzibuka akazi ndagakora. Cyakora nza kugiriramo ikibazo nabwo ntareka kubwira abakirisitu muri iyi minsi. Ikibazo cyitwa gutanga icyacumi. Buriya ngiye mu cyo gihe nari mbayeho nabi, ibyumba byose naricaraga nkabwira abantu ngo munsengere. Buriya iyo wamenyeye gutanga ituro icyacumi ugatanga amazimano, igihe cyagera ukabona n'umwaka ushize utazi ngo batura ituro gutya icyacumi gitangucya, nawe uba wigaye ukabona ko utari umukristo nyamukirisitu. Burya nubona umuntu w'umukene atari kujya gushyira mu giturisho ntimurukana mwibazeho, kubera ko buriya nawe aba afite agahinda n'umubabaro mu mutima, avuga ati abandi baragenda bakore njyewe ntari gukora. Ariyo mpamvu njya avuga ngo nunabona umuntu ari gutoraguzwa ntukavuge ngo ibiki, ahubwo numugirira impuzamufasha umuhe, kuko hari igihe ari inzara yabimuteye. Burya n'abantu basazi mubona biruka ku gasozi ntago ariko bose basarishijwe n'ibisazi nyabisazi, ahubwo abenshi niki ni ibibazo. Ubu nanjye wari kunkumanya ndi gutoragura aya mabuye ntago yari kubona ko ari ibindi, ahubwo ko ati runaka yagize ute yasaze, kandi koko niko byagombaga kuvugwa. Ariko nari muzima, ariko Imana yo yabikoraga kugira ngo inashakira amasomo tu nzabona icyo mbwira abantu uyu munsi wa none. Ubwo noneho rero narakoze umwaka wose kubera inzara najyanye muri ka kazi. Amafaranga bampembaga 20,000 niyo bantangirijeho. Njewe numvaga ko gukuraho 2 by'icyacumi ari ikibazo, kandi mbere ntarabona mbese mbayeho nabi. Najyaga ngenda nkabwira Imana. Hari umugabo witwaga Gatangaza wasengeraga muri IPM, ndabyibuka naragiye mupfukama imbere ndamubwira uri umukozi w'Imana nsengera, ikibazo ufite ni ikihe? Natangaga icyacumi nkatanga amaturo, ntari kubungubu kubera ubuzima ndimo no kubona ituro ntajyo mbona. Niyo mbonye abandi bari gutura bagatanga icyacumi mba numva mbabaye, nanjye nsengera Imana izagira ikikora. Arangije yarasengeye, amaze kunsengera amijambo ry'Imana ngo ni ry'Imana impaye ryo muri Zaburi ya 20. Arambwira ati genda usome iryo jambo. Naragiye ijambo Imana umwaka ushira nta mpinduka. Ndavuga nti nyamara burya wa muntu ibyo yampanuriye yagize ute yarambeshye. Iyi Imana ikubwiye ngo mwana wanjye ndakugaburiye, riri Zaburi ibice 20. Zaburi ibice byaho 20 haravuga ngo Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru, ikoherereze gutabagwa kuva ahera h'urusengero, iguha imbaraga ziva i Siyoni. Yibuka amaturo yawe yose, yemere ibitambo byawe
igitambo cyawe cyokeje, igihe cy'umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. Reka nangarukira aho ngaho. Iryo jambo rero yamaze kuri impange, ndangiza umwaka mbona nta mpinduka. Ndavuga nti burya wa muntu ibyo yambwiye yarambeshye, ntabwo ari Imana yamukoreshaga. Ntangira kubona ko yakoreshwaga n'abadayimoni, kuko ibyo yambwiye bitahise bisohora. Nyine iyo ufite ibibazo wumva ko ibyo usabye Imana byahita bigira ute, bigusohorera, nyine bigahita bikugeraho uwo mwanya. Noneho Imana yikubwiye ngo mwana wanjye ndakugaburiye, niba wari ukuburara rimwe uraburara, noneho inzara ize ikwice. Niba ikubwiye ngo mwana wanjye inzu ndayikwishyuriye, baraza banagusohore n'ibintu byawe bashobora no kubiterera hanze. Ariko yego, ubwo nari ndiho mvuga ngo iyo Imana ikubwiye ngo nzakugaburira, burya inzara irushaho kwiyongera. Kuko niba Imana ibishaka kunyuza ahantu paka uzabona ubuhamya uzavuga, inagomba kuguforoma ikakuvuga ikagucura, kugira ngo uzave hantu nawe ufite ikintu gikomeye ukuyemo, cyangwa se imbaraga zindi ukuye aho hantu. Nibwo rero nanjye muri icyo gihe, kubera ko namaze kubwirwa ko Imana izangirira neza, ariho uwo mukozi w'Imana yaramaze kumuha amagambo yo muri Zaburi, nanjye rero nkimara gukora akazi nkatangira kumva ko ntahereza Imana icya 10. Hari ibyo Imana yaje kunyibutsa mu gihe nabaga nsenga, ngenda mbwira abantu ngo bangiriye ishyari, babona ko Imana impaye akazi, ko hari ubundi buzima impinduriye, none bandoza inyatsi. Niyo mpamvu ndi gukorera amafaranga simenye aho ganyuze. Njye rero nkimara kubona ako kazi, uwo mwaka mbabwira nakoze ntazi ihe amafaranga gajya kandi mpembwa, niho naje kwicara ntangira kumva ko umukozi w'Imana wampanuriye ibyo yambwiye nyine kutari ukuri. Nuko ariko burya Imana yo ikora ikintu izi n'impamvu yacyo. Mwako kazi rero Imana yari impaye, kuko yarambwiye ngo nyitegereze muri ayo mezi 2, ikampa ku kazi. Njyewe narakoze mpembwa amafaranga ya mbere ndayarya, ndavuga nti gukura 2,000 ku 20,000 hagasigara 18, ngo ngiye gutanga icya 10. Ntabwo aya mafaranga ganyuze. Satani atangira kunyereka imibare myinshi y'amafaranga, anyereka inzara mfite, akanyereka ko bya 2,000 nimbikuraho inzara afite itari bushire. Ni ukuvuga ngo iyo Imana iguhaye umugisha, Satani nawe atangira kugupangira indi migambi. Niba ari amafaranga akakwereka ibibazo by'amafaranga, akakwereka ko amafaranga ufite ari make, ko nuramukuyeho n'inote y'100 ko agasigaye gatarakemura ibibazo byawe. Nanjye niko byangendekeye. Ukwezi kwa mbere ndahembwa ndarya, kwa kabiri bibuko, uko ndi guhembwa simenye niba mpembwa niba ntanahembwa, ibyo ntubimbaze kuko nabonaga ndi guhahira mu cyatotse. Ndangije ntangira kujya njya gusenga, nkabwira abahanuzi ngo mumfashe gusenga Imana, bandoza inyatsi. Ese impamvu navugaga ngo bandoza inyatsi ni iyihe? Njyewe nabonaga meze nka wa muntu ujya kwakira ikintu mu kiganza, ikiganza kigasa nkaho cyatobotse, barambikamo amafaranga gatoga gakigendera. Ubwo niyo myumvire nari mfite. Nkavuga none se ko mpembwa n'ubundi inzara igakomeza ikaba yayindi, nanarwara nkagira isoni zo kujya kubwira umuntu ngo nanguze ibiceri 200 byo kujya kwa muganga, kuko nari mfite mituweli y'abatishoboye. Nkavuga nese nimbwira umuntu ngo nguriza amafaranga 200 narwaye ngiye kwa muganga, aragira ngo iki kandi ndi guhembwa. Kandi koko biba biteye isoni, umuntu azingura guhembwa, urangije ugiye no kumuguza ibiceri 200 cyangwa igiceri 100 ngo warwaye, wabuze nayaga kugeza kwa muganga kandi ufite mituweli. Nuko ubwo ndangije nanarwara, ndibuka rimwe nararwaye mpera mu nzu, hejuru yo kugira isoni zo kujya kubwira abantu ngo banguze amafaranga njye kwa muganga kandi ndi guhembwa buri kwezi. Mu gihe rero nari njyamye nijoro, Imana irongera iransura ku kintu cy'icya 10. Nkuko yaransuye mbere inyereka ko nakoze icyaha cy'ubusambanyi kugira ngo nihane,
mbona ukuntu mpamiriza uwo muntu twakoranye ibyo byose, mbona uko Imana inyakira, ni nako yongeye kunsura mu kibazo cy'icya 10. Nge nararyamye nijoro ngiye kubona mbona ndi mu nzozi, mbona imbere yanjye haje umugabo muremure wambaye imyenda y'imyeru, arangije asa afite ikayi ntoya, araza ya kayi mbona arayimpereje, arambwiye ngo shyikira ino kayi ujye utanga icya 10 nurangiza wivivure. Ikayi narayakiriye ndayifata ngiraho nyirambika, mpita nkanguka, mbona ko ari inzozi narindimo, ya kayi sinayibona, ariko ntekereza ku magambo nabwiwe na wa muntu. Ndangije mfata umwanya wo kwitekerezaho. Mu kwitekerezaho ndavuga nti none ko ngewe njya gufata umwanzuro wo kwihana, ko nabonye icyapa cyandi kiriho izina ryanjye ririho icyacyo nakoze cy'ubusambanye, Imana ari insuye, none nkaba ndi kubona n'ubu ingarutseho mu nzozi z'icya 10 nkahabwa iyi kayi, bimeze biti. Narasenze, ndangije numva ijwi riri kumbwira ngo ibuka igihe waba uri mu masengesho ukajya gupfukama imbere y'umuntu witwa Gatangaza, uri kumubwira ngo nagusengere nawe ujye ubona icya 10 ubone n'ituro. None ko naguhaye umugisha ukaba uri gukora ukabona amafaranga uri kugitanga. Byajwe imburana naryo mu mutima, maze kubana naryo mu mutima, koko nkurura bya bindi by'uwo mugabo Gatangaza uburyo kiyasengeye, ndongera ngo ariko kuri ya magambo ya Zaburi ya 20 yampaye, ntangira kwihana ndavuga nti Imana, najyaga numva ko burya yari yaravangiye ko atari Imana yamukoreshaga, none ahubwo ni umwuka wawe wamukoreshaga, burya ibi byose Mana mbabarira. Umwaka wari ushize utambaza ngo amafaranga wakoreye garihe, basa kantu waguzemo karihe, imyenda ikomeza kunsazira ntagura, n'ubwenge bwo kugura kenda ntabishobora, amadeni ari yose, inzara mbese ari yose, nkarutwa n'umuntu utagira ute udakora. Ndagize abantu birutwa no kudakora kuko ntaho mpuriye n'umuntu utari gukora. Ese ko ndikora ntaho navuye naho nagiye, none ubundi gukora akazi kiki. N'agatabo ka banki nkumva nanagashwanyura kuko nabonaga ntacyo kagize ute kamariye. Ariko uwo munsi nkimara guhabwa iyo kayi ntitekerezaho, nkumva iryo jwi rinsanga rimbira ati buka igihe iki n'iki, rikanyibutsa, nkavuga ari Imana mbabarira. Naragiye ndahembwa, ndangije amafaranga naragiye ntanga icya 10. Guhera uwo munsi natanga icya 10, umugisha w'Imana watangiye kuza, nanjye mbona koko umukristo nyamukristo uyobowe n'umwuka w'Imana yakagombye gutanga icya 10 nta kindi kintu arebyeho. Buriya nge ndabivuga kuko narabibonye, kandi bihesha umuntu umugisha ukomeye, kuko nge mbigereranya ko icyo cya 10 butanze ari nk'ishimwe ubushimira Imana ko hari umugisha yashyize mu biganza byawe. Kuko buriya yo nabaga nayabonye navuga nti Imana ndagushimye kuko wampaye akazi k'umugisha, ngiki cya 10 nanjye ngushimire ko uku kwezi nkurangije ndamahoro, nkaba amafaranga nakoreye nyabonye neza, nanjye ngiki cya 10. Natangiye kujya mpembwa amafaranga, mbona ndi kuyajera bikemera, ntangira kugura umwenda nk'abandi, ntangira guhaha noneho nta madeni nk'abandi. Imana itangira kujya igenda icinzira. Hari n'uburyo byagezemo hagati nsa nk'umuntu nanjye wifata, ndavuga nti ariko ko mbona abandi badatanga icya 10 nkabona ntacyo babaye, nange reka mbireke ndebe. Nge nabikoze ntagambiriye kubireka, ariko nirwandi nange reka mere nk'abandi. Narabikoze ntibyamiriye. Rimwe nabaye ndahantu turi gusenga, yari groupe y'abana b'abanyeshuri bantumiye, ariko umugoroba ndabyibuka, ariko akabira ahantu, noneho mbona tugeze igihe twagatashye haza umuntu ngo turutse ku kibuye w'umusore, araza arinjira, akigeramo ntumbaze mbona bamuhaye umwanya ngo ari kwibwira abantu, ngo ari kubasuhuza, ngo ariko ngo abahe n'ijambo ry'Imana ryo kubasuhuza. Nge ntangira kwitotomba atari ku uyu muntu yobozi binakoze n'ibiki, twatugeze igihe cyo gutaha ari kubona ko butije. Naho kumbi Imana iri kunshaka. Amafaranga y'icya 10 nifashe gutanga ngo ngiye kuba nk'abandi, ngo mbese ko batagitanga babaye iki. Gari kageze narabaze mbona gari kugira mu mushahara wo mpembwa. Ngiye kumva numva uwo muhungu aravuze ngumva ngo muno harimo umuntu ngo Imana yahaye umugisha imuha akazi, ngo none yatangaga icya 10 ngo nta kigitanga, ngo Imana yavuze ngo igiye kuza ngo yigerere muri ako kazi, ngo igiye kuza ngo yikoreremo.
nareba nkabona ni abana b'abanyeshuri bato, muri bo ntawe urimo ufite iki akazi. Nareba nkasanga ni njyewe. Undi muntu wari urimo yari uwo mumama waho kandi nawe nta kazi yari afite. Ndangije numva umutima buriya wakoze icyaha ari wowe Imana yatunzeho urutoki. Nta mahoro ufite, umutima wawe uba uremereye cyane, uri gutera ku byo wumva wanaturika. Ndangije nta numva sinzi ukuntu mbaye, nkumva sinzi ukuntu meze ubwenge, numva sinzi ukuntu buhindutse. Ndatangira nkora imibare y'Icyacumi cyose nariye mu mutima. Umva ngeze mu rugo mfata ikaramu n'urupapuro nkagira ngo nibeshye n'igiceri cyatanu nkongera nkakibuka. Ndangije nkora umubare mbona amafaranga ni menshi. Ndangije mbwira Imana umfashe. Nubwo ari umushahara bisa nk'ari umushahara w'ukwezi wose, uzampa imbaraga njye kuyatanga. Mana nakubonye ntago nzongera kuriganya Icyacumi cyawe. Ubwo ibyo byose njye narabikoze buhoro buhoro. Imana indindira muri ako kazi kubera ko wari umugambi wayo. Imana noneho inzaho neza, mbana nayo mu kazi, intambara ikazirwana, ibibazo biri byonetse ikamfasha, mbese byose ikabibamo akazi. Nkamaramo imyaka 9 guhera 2014 nkuko nababwiye mu kwezi kwa kabiri. Akazi nagasezeye ejo bundi. Ndatekereza ko aho ngasezereye na amezi 3 ashize. Kandi nagasezeye neza, ntandukana n'abayobozi banjye neza. Bampa nishimye ryo kunshimira ko nakoze neza ku buryo n'ahandi hose nagera banyakira nta kibazo. Ubwo ibyo byose nabiheshejwe no kubera kugendana n'Imana neza. Ubuhamya bwanjye rero nanyuzemo urugendo rw'ubuhamya bwanjye nahambusunikiye ku iki kibazo cy'Icyacumi, kuko navuze ko aho nzagera hose ntabwo nareka kuvuga kuri aka kantu, kubera ko hari abakristo benshi Imana iri kumara guhereza umugisha bakumva ko ibyo bageze ari imbaraga zabo, ukibaza ngo ariko bimeze bite, ariko utazi ko Imana yashyizemo umuvumo. Uragara amagambo gavuga ngo mwanyimye Icyacumi n'amaturo, ngo niyo mpamvu namwe muri kuvumwa mwamuvumo. Ngo kubera ko mwanyimye ibyanjye, ngo ngaho nimungeragereza Icyacumi n'amaturo ngo murebe ngo ndabagomorera umugisha wo mu ijuru. Buriya ari amagambo njya nyubaha cyane. Burya hari ibintu bitubaho kubera ko natwe twabigizemo uruhare. Kuko nanjye niba narapfukamye imbere y'Imana nkayisaba, sinibuka uwamaye ngo njye kumushimira, urumva nari kurenga. Nawe ubwawe ufashije umuntu ntajya kubwira ati warakoze, wowe wakwishima, uhora ubabaye ku byo n'ikindi uvuga ati ntacyo namumarira, kuko n'ibyo namuhaye nuko njya mvuga se niba Imana iguhaye 10,000 ukabura gukuraho icyo 1,000, niguha miliyoni uzakura 100,000. Ariko kano kanya Imana ivuze ngo Savoro nguhaye miliyoni 10, wenda ni inzu ngiye kukugurira uyibemo, ngomba kugenda nkamanza nkakuraho miliyoni 9 zisigaye, akaba arizo ngenda nkavuga nti ngaho ndagiye nizo ngiye gukoresha icyo ngomba gukora. None ni Imana iguhaye icyo 1,000 gukuraho 100 bikanga, ese izaguha 100,000 iri kubiguhera iki kandi iri kubona n'igiceri cy'ijana kugikuraho byanze. Burya hari ibintu natwe tujya tugiramo uruhari, ariko nkabwira abantu badukurikiye ngo tugerageze kugira ngo tugendane n'Imana mu bitubaho byose, kuko niba naraciye muri ubwo buzima nkabaho nabi, abantu bose bakabibona, nanjye ubwanjye nkabibona. Nkayegerana n'Imana nkayigarukira ikangaruka, ikangirira impuhwe, ikanyakira, yarangiza ikampumugisha, narangiza nanjye nkibagirwa aho yankuye. Burya nanjye naba nabaye umwana w'ingayi. Ubwo rero nkabwira abantu ngo bazajye birinda kwibagirwa aho Imana yabakuye. Ndumva ubuhamya bwanjye bw'urugendo rwanjye rw'ubuzima bwanjye nubwo ngubwo, gusa ibyambayeho ntabwo navuga ngo narenganya Imana, ahubwo ni ingaruka ziko nanjye naravuye ku Mana. Kuko niba unavuye ku Mana hanari inkoni y'Imana. Nanjye rero ayo mabuye nayatoraguye kubera iki? Ni inkoni y'Imana. Ni ingaruka z'ibyaha nakoze, ni inkoni y'Imana, ntago natinya kubivuga. Ariyo mpamvu mbwira abadukurikiye bose aho bari hirya no hino, cyane nkibwirira urubyiruko rw'abana b'abakobwa bariho basenga Imana, bakigira ubuntu bwo kuba bakiri mu Mana bayikorera umurimo. Nibihangane bakomere, bayishikameho, bayitindeho, nayo izabagirira neza, bere kuzava mu mwanya. Bibiliya iravuga ngo siko bizamuba mutegereza ntawe uzakugwa n'isoni, ngo keretse bava mu masezerano nta mpamvu. Nuva mu masezerano y'Imana uzakugwa n'isoni. Nandi nkimara kubivamo nakozwe n'isoni. Ariko mu gihe nemeye kugaruka nuko. Ariko gusa
buriya kugira ngo ube waravuye mu murongo ugarukemo biragoye. Ibya Yesu ni ku murongo manza rero wabiririmbira avuga ngo nguva mu murongo hakinjira mundi kandi kugarukamo bikaba ikibazo. Nukuri bijya biba ikibazo gikomeye. Iyo uvuye mu ndahita yikubitamo, iyo ugarutse ugaruka gutangira bundi bushya. Urugero ntanga iyo tugiye ku mugezi kuvoma, hari igihe tuhasanga abavomyi benshi, tugatonda ibigaro bikagera nk'iriya, noneho byagera hagati ukabona umuntu yiciraguyeho aritotombye ngo bari kumurengaho, abandi bati ntibari kuvomesha vuba reka njye kuvoma ahandi. Ukivumbura ugafata igaro yawe ukagenda aho ugeze naho ugasanga ntibiri gukunda, nyuma ukongera ukagaruka. Iyo ugarutse nta gusubira muri wa mwanya wari urimo, ahubwo urongera ugasubira inyuma y'abandi ukajya inyuma kandi imbere wari uri imbere, wanagaruka ugasanga babandi basize imbere ahubwo bavomye bagiye. Ubwo ni gucyo mu by'Imana bimeze. Iyo tubivuyemo, iyo tugarutse biragora kugira ngo wongere ugirirwe icyizere, Imana yongere ikwizere cyangwa se abandi bantu bakwizere, biva kure. Ntago ari ibintu bifata umwaka umwe, imyaka ibiri. Niyo ugiye gukora gato baravuga ngo wa muntu ngo manza. Buriya nanjye ubu tuvugana, uretse ko abantu benshi wenda bari kujya bashobora kuzumva ubuhamya bwanjye bako bati burya Savoro burya yarihanye, hari igihe harimo abantu bakizi ko nkiri hahandi. Kimwe nuko bashobora no gutekereza ati wenda wa muntu wamutorokanye ni umubeshejeho, batazi ko irangira ryange byarangiranye n'icyo gihe, ubundi nkakomeza ubuzima bw'ishuri ry'Imana yaregiye kugira ute kunshiramo. Nkifuriza urubyiruko rw'abakobwa bihangane, babe mu Mana neza. Nkongera nkabwira abantu bakorera Imana nukuri bere kwirara, kuko ntago twagiraho Satani atarasa imyambi, ahubwo basaba Imana bagume mu buntu bw'Imana, kuko nababwiye ngo wibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Nkongera nkabwira abana b'abakobwa babyariye iwabo, abo ngabo bahuta hanje aho bari, mwaba muri mu bihugu by'amahanga, mwaba muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, aho waba uri hose ukaba ukurikiye ubu buhamya bwanje, nakubwira ngo niba uzi ko waguye mu kintu nk'icyo ugatwara inda, usenga, were kugenda ngo wirundure mu byavuga ati n'ubundi byararangiye, ahubwo garukira aho ugeze. Wegera Imana, izakugirira neza, yongere ikubabarire, ikugarukeho, ikugirire neza. Kubera ko iyo umaze kuva mu Mana wasengaga, icyizere wari ufitiwe nk'umwana w'umukobwa gihita kirangira. Icyambere, hari igihe umusore abagukunda ashaka kukurambagiza ngo gusabe, yakumva ngo watwaye inda agahita gukatira kigendera. Noneho igihe wagombye kubona umugabo si wo wakamubona, kuko bahita babona ko wabaye ukundi kuntu. Niba wari umunyeshuri, amashuri yawe uhita ugira ute uyatakaza. Niba wakoreraga Imana, icyizere gihita kigira ute kivaho, ukongera kugarira ngo uzagaruke mu mwanya, biva kure. Ariyo mpamvu benshi biheba bakajya kure y'Imana, bagatangira bakavuga ati n'ubundi byararangiye. Nkaba nabasaba ngo bihangane, uwaba uri mu buzima nk'ubwo nari icyo cyangwa se ari mu gihe nk'icyo cyanjye, ntakave imbere y'Imana, ahubwo azaza ace bugufi, Imana izamubabarira, nukuri zamuhindurira ubuzima. Nubwo yagukubita nyine ndabizi bw'inkoni y'Imana ntizabura, ariko izagukubita inari kugushima, n'ubundi iziko ikubita ihuha, izajya ihuha nyine iziko inagufashe, n'ubundi itazakurekura. Kandi dukubitisha urukundo rwayo. Ntago Imana nyine ni umubyeyi, ntago iri kugukubita ngo ikwica, iri kugukubita ngo igucyaye kubwira ngo nundi munsi ntuzongere. Uko nukuri. Nanjye rero iyangira icyo cyizere nawe yakikugirira. Nicyo nakwifuriza abana b'urubyiruko rw'abakobwa, abatarabyara bihangane, bere kuzaseba, ababyeyi nabo bagarukira aho bageze, biyegereza Imana izabagirira neza, kuko hanze ni habi. Nukuri iyo umuntu yavuye mu Mana atakaza ibintu byinshi, kugira ngo uzongere kubigarura biva kure, ariko y'Imana yakwakiriye ikakwemera, irabikugarurira. Nanjye uyangaruriye ibihe byanje. Wenda nubwo icyo gihe nari umuririmbyi, nubwo buno wenda aho sindi muri korali, ndi umukristo usanzwe, ariko ndizera ko ibihe mfite mba mbona birimo bigenda biruta ibyo nagiraga icyo gihe. Kuko icyo gihe nari mbifite ntagira ubuhamya, ariko ubu impamvu mvuga ni byiza kuruta ibya mbere, ho mbifite ndi no kuvuga ubuhamya, nkavuga Imana neza, mbwira abantu kuko hari aho yankuye nahingejeje. Imana ishimwe rero. Nubwo ubutumwa nabwira abantu, nange nicyo cyari gitumye muri uwo mugoro wafatiye umwanya kugira ngo nganire n'abantu badukurikiye, mbifuriza kuguma mu Mana neza,
nukuri wibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Murakoze, Imana iduhera umugisha. Ya Imana iguha umugisha ku buhamya bwawe n'inkomezi naho Imana yagukuye n'uburyo cyukomeye n'ibyo Imana yakwigishije mu rugendo rwawe rw'ubuzima. Ugiye kuza n'ubundi usenga Imana, usengera ibyo byiciro byose wavuze, wakomeje wanahumurije. Ariko mbere yuko dusenga, hari umuntu kuri iki kino kiganiro ushobora kwifuza kuvugana nawe mu buryo butandukanye ubwo aribwo bwose akurikije uko yakurikiye ino nkuru. Reka nawe tumuhe amahirwe utubwire ukuntu yakubona. Reka mbahe nomero ya telefone bashobora kunshakiraho. Yego. 078 34 00 5 3. Yego. Subiremo 078 34 00 5 3. Urakoze, radusengera Imana dusoza. Reka dusenge Imana, dushime Imana kubwo mwanya tuvuyemo. Yego. Dusabire n'abakurikiye iyi gahunda kugira ngo bazabashe guhemurwa n'ibyo tuganiriye. Mana nkuru, twongeye kugushimira umwanya mwiza waduhaye. Wakoze ko wawuturindiyemo. N'urugendo ruba rutoroshye kuvuga ineza yawe, ariko Paulo yaravuze ngo shobozwa byose na Kristo imbaraga. Ni we rero dushoboza kugira ngo dutinyuke tuvuge gukomera kwawe. Niyo mpamvu muri uyu mwanya nsengeye abantu bose bari badukurikiye aho bari hirya mu bihugu bitandukanye kugira ngo bagirire neza. Uzumva ubu buhamya wese buzagire aho bumukura naho bumugeza. Nkasengera urubyiruko rw'abana b'abakobwa bari mu gihe nk'icyo narindimo, kugira ngo aho bari bagirire neza, ubahe gukomera mu buntu bwawe, kubera ko kuva aho uri hirya hari akaga gakomeye kaba kadutegereje. Ariko iyo tubaye imbere yawe neza, ujya uduhemba neza kandi ukaturengera. Nubwo naciye muri uru rugendo nkaruboneramo ibintu byinshi, ndetse nkaboneramo n'inkoni yawe kubera ko nari naragiye kure yawe, ariko mu gihe nagarutse ukanyakira, niyo mpamvu nanjye ndi kuguhamya ko hari ibyo wakoze. Ndagushimye rero, abazabwumva bose buzabafashe kandi bubakomeze, abagiye kure bazahindurwe nabwo. Reka mwami sabire n'umugisha baduhaye karibu kuri iyi televiziyo, kugira ngo nabo ubagirire neza kandi ukomeze no kwagura umurimo wawe mu mpande enye z'isi. Ngaho tanga umugisha, tubyambaje mu izina rya Yesu rifite ubutware. Amen.